imisatsi itameze neza icikagurika cyangwa se mwenda kuzana impara cyangwa se ukeneye umusatsi ubyibushye udapfuka uri umukobwa cyangwa uri umugabo ushaka gusa neza abantu bakajya bagira ngo uri umumetisi. Dore amavuta nawe watunga imisatsi myiza idacikagurika kandi igakura vuba neza ku bagore n'abagabo. Koresha amavuta yitwa Avo Classy Hair Growth. Ni amavuta yujuje ubuziranenge ndetse amaze kwamamara kubera kuba igisubizo ku bajahajwe no gutunga imisatsi itabereye ijisho. Ubu yageze ku isoko. Ukeneye kuyagura ubwawe cyangwa kuyarangura, hamagara 07881111 cyangwa usure website www.avocare.rawa. Nanone ku bagabo mufite ubwanwa budakura neza cyangwa busa nabi, tubafitiye amavuta yitwa Avocare Beard Growth atuma ugira ubwanwa bubyibushye kandi burabagirana. Sibyo? Touchstone Pictures. Agasomanuye films.com nuko dutangiye filime yacu. Bimeze bite? Narakubwiye ngo sinsobanura nkabo. Mfite udufilime tw'ubwenge ngenda nerateranya ugasanga batayemo umuzigo umeze neza. Goal, the dream begin. The dream begins. Bimeze bite? Nuko dutangiye filime bakwereka ari umwana muri karitsiye kwa kundi abana bafite utuntu tw'utumanyeri bakora kuri za karere, ariko niba abana bo mu bakene urabona ko yaba imyenda y'abagodiyonora umwana ufite utuntu akora. Katurore. Nuko dutangiye filime ni muri karitsiye za karitsiye na kumuca za dobandi za GS tukabona abana bari kugenda. Santiago wa mwana ukinaga football papa yaje kumubyutsa pakira ibintu byawe nkwereke mu rukerera wa mwana warayakina football papa yaje kumubyutsa umwana afata na baro umwana akunda football abafite na baro umwana ahita banguka vuba ni papa na mama bapakiye n'abandi baturage n'agahinja utegereje iki vamonos tugende rabe bahita bipakira imodoka. Nuko dutangiye filime turagera ku magambo menshi. Umwana gusa ikintu twamubonyeho kuri football muri karitsiye kuri karere ameze nkanjye kera bari banzi pana barugaju usanga birirwa basakuza, ariko kuri football kuri tele nabaga mibereye nta kintu wasangaga ari umuswa. Fuadi nuko sabanyagatsata se bose kuri football muri karitsiye barubamaga bakankora ku birenge bavuga ati roki genda urarenze. Ntukabumve bavuga ngo ugire ngo muzababaze barakwereka baje hakurino. Ni muri Mexico dutangiriye filime barangije babinjiza hakurino kwa kunda abantu muri Mexico bundi usanga bari gucika batoroka. Iyi ni leta abana bashinzwe umutekano ku mupaka wa Mexico muguma wa muri nimuharenge bari kubacora famiye bari kubacora umwana barira mucika bari kuva mu buzima bubi muri Mexico bajya muri Amerika baro yisige wacana ngwira tugende dore leta yaje. Umwana arumva yasubiriye kureba baro ye, umwana apfa kuza yiruka. Nuko umwana avayo, nuko bavuye muri Mexico bahungira muri Amerika babacoye nta byangombwa bafite sans papier. Tugaruka Los Angeles hashize imyaka 10. Los Angeles uko bishaka nyuma y'imyaka 10 bavuye muri Mexico hano hari ingagari iri ku mazi iri kurya ubuzima relax. Urabe Santiago caraho asese wakigoryoye kiraho kurya ifiye ngwino dupakira ikamyo. Kumbe iki ni igikoze kiba cya wa mwana twatangiye filime dore ngo yari kumwe na papa we basigaye bakoropa muri Amerika bakora amasuku mu ngo z'abakire bakupa n'akazi gasanzwe gapfa kuba gahemba neza. N'ikimenyimenyi hari abantu bajya banyoherereza amafaranga bakora ko kazi sha amafaranga yo baba bayafite make subabona no injira hano. Umwana yavuye muri Mexico ajya muri Amerika asigaye akupa ibipangu by'abakire n'akazi nyine gasanzwe amafaranga bakayabona make babeshaho we na papa we nuko bakora. Ikimodoka kibatwara mbega twabita baryakariho
Ewan umwana ariko yavuye ku kazi avuye gukora imirimo y'amaboko twa turimo tw'amaboko umwana ahita azakurino filime wa mwana yarakuze Santiago wari uri hehe niwo mwana twatangiranye filime watinze bamaze kudutsinda igitego kimwe cyonyine Ewan mwana itenjira ikibuga sinshaka mukomereka shaka shin pads nizo mwita counter shock shaka shin pads cyangwa se shin guard abakinnyi ubwo bazumva ibira byita counter shock babyita ngo iki birabashyira ku murundi nubundi ni shin umwana araza ashyiraho ibikarita mikoro ntayo nta mafaranga afite yo kujya muri ho training agure godiyo agure counter shock agure mirikare n'ubukene ariko umwana abavuye mu turimo tw'amaboko aracari muto azakurino bivuze ngo imana yo gukina football yari ikuranye umwana dore ngo yageze no muri Amerika kuva muri Mexico mwana nuko dutangiye filimi kubita passe z'amazi umwana kazamuka arcyo kipe bari bayitsinze igitego nuko dutangiye filimi urebe izamu cundura zinyeganyeza ahita nakura yo poro tugire vuba tubishyure nta mwanya wo gutuza yaje muri Amerika bamucoye we na famiye ye baje guhiga ubuzima nk'abandi bose bava mu bihugu byabo bakajya mu kindi gihugu bagiye guhiga amafaranga akinira ikipe y'umurenge dore ngiri yitwa Los Americano Jovenas bafite n'ikibisi kibacyura kugera no papa wameze nk'aho hari umuntu bari kuganira ku bintu by'imodoka bafunguye imbere ubona ko ifite ikibazo umwana aza hano ubuzima amenye butameze neza ni ibintu biba bigaragara Hey. Wey. ¿Cómo te fue? ¿Jugaste bien? Wakinnye neza mwana wanjye byagenze bite? Mama twatsinze 4 muri 4 natsinzemo 2 ariko nari kuba natsinze n'ikindi. Vuga mu cyespanyo. Pues quiere comprar camioneta propia. Papa wari kudiringa ukuntu yagurika imodoka ye. Para que puedan trabajar. Kugira ngo twikorere mureke kujya mukorera abandi bantu. Hijo, ¿te parece? Kampani yite Munez ndetse n'abahungu bi. Always plan B. Which one is that? Ariko iteka bari plan B. Nibyanga. We win the lottery. Tuzabona amafaranga tuyatsindiye muri loto nyine n'itombo rizadukiza. ¿Qué pasó? Papa ari kugerageza kora ko yareka gukorera indi kampani kupa. Nawe akagura imodoka ikagiha abandi bakoze akazi kabatwara hirya no hino. Twese nyine urabizi tuba dufite imishinga imwe igapfa indi gakunda. Byakwanga nta mugabo udapfana imishinga. Umwana kumanywa ajya gukupa. Injora akaza gukora mu gikoni. Hari abantu bita aba aide cuisine. Why can I be away? Aba aide cuisine. Ntukuzi aba aide masi. So what? Kuki mutangira umuseriveri ntabwo uri umushinwa. You have green card? Ufite green card? If I had one, could I be away? Wanye green card se mwangira umuseriveri. You're not China? Wapi? Iyi ni restaurant y'abashinwa ntabwo waba umuseriveri. Wumvisha abashinwa ukuntu bikunda ariko nimba bashinze restaurant mu gihugu cyo cyose y'abashinwa bakora uko bushoboye abashinwa akaba ari bo baserivamo. Kugira no hinje nyine abone isura itandukanye n'iy'abazungu aboneka ari umushinwa. Sasa yuri mpamvu ari umuyede cuisine. No umuyede ntuzi wo kwishansi nta byangombwa agira nta na green card agira mbega wibuke yinjiye muri Amerika ni umusampapi sankintu katururi umwana yavuye mu kazi akora mu gitondo agakorana nimugoroba kugira ngo urumve ukuntu babivunanye udufaranga yakoreye babahemba araza akatubika mu rukweto urumva nta nubwo waba ufite konti uri umusampapi bigoranye Hold your possession! umva mwana wanjye ariko ko mbona position yawe utari kubinoza neza ni papa mwana wacu afite imyaka 7 Young Val. Oya nta mwana umurimo yarakuze umwana w'imyaka 7 ntakine neza gira siko bamesise batangiye umva papa wacyana ariko ubundi nijye wakubyaye hano hari umubyeyi uri gutonganya umwana w'imyaka 7 ngakina nabi anagabaro mu bakuru. Thanks. Murakoze. Dore umutoza wa ya kipe y'umurenge. Do mwana afite utuntu akora mu kibuga. Do afite utuntu akora mu kibuga kubita passe. Coach arareba. Ni umutoza. Mwana wa passe. Do biraba yitaga Lynch. Yes. Urebe. Coach arareba uriya niwe mukinnyi afite. Uriya mwana ni umukinnyi mwiza cyane. Ni umukinnyi mwiza. Niwe wamwigisha biriya bintu. Imana niyo yabimwigishije ni nko kuvuga ngo yarabivukanye. Do Robe ariko ntabwo ari kureba imbere ndetse na balance ye mu kibuga ntabwo imeze neza ntabwo ari kuzamura ikirenge hejuru bihagije niko abantu bose bahanganye nawe baba batekereza ko atareba imbere
Then that happens. hanyuma bagatungurwa no kubona biriya bibaye umvisha umutoza we abantu bari kubona uriya mwana akina ngo babona nta mibare myinshi yabishyizemo ngo bagashiduka babona biriya yakoze bibaye byita gutsinda ari byo nyine usanga hari umuntu musore ukina neza Professional. ese ujya ukina by'umwuga Pro teams go for college. nigeze gukina ndi gushaka buruse njyana kaminuza That's when at college. birangira ntabonye buruse njyana muri college Saturday? There's someone ufite match ryari ku gatandatu on the way over here. hari umuntu twahuriye mu ndege uri He's a naho sports agent. ni umu agent ushaka abakinnyi akabohereza mu makipe akomeye Listen, no Umva. offense, but I need to get at work. reka nigendere pe Myself. nanjye nahoze ndi umukinnyi Yeah? Where? wakinaga he? England. mu Bwongereza I was a scout too. nanjye nageze mu musikawuti w'abandi bashaka abakinnyi tukabohereza mu makipe akomeye What's your name, son? witwa nde Santiago Muñez. banyita Santiago Muñez njye nitwa Gray Foy ¡Apúrate! vayo tugenda wa muginga imodoka itagusiga Hey, Santiago. kuwa gatandatu tuzahure gusa yaramubwiye ngo hari umuntu twahuriye mu ndege w'umu agent w'abandi bashaka abakinnyi bakabarangira amakipe mazima nabo bakaryamo ibiceri byabo bu super manager ubu yari hano ari kumwe na papa we bavuye mu gukina n'akazi bakarangije banywa byeri nk'indi miryango yose nyine namwe murabizi Las estrellas de cine tienen agentes. wabonye umu agent abantu bakina filime nibo bagira aba agent bashakira amafilime bakina we baragukoresha Su hijo es muy bueno, podría ser una estrella. wa musaza umuhungu wazi gukina Es verdad. we ntabwo ubyumva mwana wanjye Dos clases de personas en esta hari ubwoko bw'abantu babiri muri iyi si wumve papa we mansiones. hari abakire baba mu mazu manini Nosotros, hakaba n'ubundi bwoko bw'abantu nkatwe cada te le lavamos. tugomba kugenda tukoza amamodoka y'abakire tugakupakupa ibyatsi byabo iyi si yabaho amoko abiri Profesional. papa nimba umukinnyi wabigize umwuga ubwo bukene n'ubwo buzima bubi tuzabuvamo Es niko umwana amubwira lavando carros. I don't know, man. uzarebe n'abantu mukinana boza amamodoka n'inzererezi And everything could change. papa nibanzanira uwo mu agent ku kibuga akabona ukuntu nyine ibintu byose bizahinduka Sí sé cómo cambiar las cosas para mejores. genza uburyo ibintu byameramo neza Compramos una troca, tuzagura imodoka yacu un negocio. dukore bizinesi yacu Son pendejadas. ibisigaye byose uvuga ngo uzaba umukinnyi w'icyamamare ibyo ni umwanda data minda ibyeri n'inyweri minda ibyeri papa buriya nimba hari abantu ba mbere bazi gucana intege mu bintu umwana aba ashaka gukora kurusha abandi famiye iza ku mwanya wa mbere famiye ngo ibizi ngo umwana wagafashe n'uwabaye umudogiteri umuntu wabaye umwavoka iki n'iki Dale. abo turabishyura ku kwezi bakajya kuziburana twicaye mu masitidiyo dusakuza uyu mwana nawe famiye iri kumucine I'll tell you about it, as you know. sasa wa mu agent wa mugabo bahuye ajana Called Jermaine Defoe. I'd rather not talk about that, Glenn. Glenn Playing on Saturday after hari umwana w'umuhanga nabonye afite match kuwa gatandatu it's downtown. Right, well, you tell me uzaza urebe match and I'll be there 110 Okay, ubwo ariwo bimbwiye nzaza rwose pe Oh, I don't know. uretse So- uyu ni baba agent yakubonyemo impano ahita aguza n'amakipe ahambaye cyane ugasanga umwana we n'ikipe ikomeye They said, do they, mate? See you later. ahita ajya kwitaba telefone ni umukire bariya usanga yagurishije Cristiano Ronaldo yamushakiye ikipe ugasanga Cristiano bamuguza amamiliyoni 100 nawe aba afitemo amafaranga menshi cyane mbega ni abakomisiyoneri b'abakinnyi niko twabita sasa uyu mugabo yabonye umwana ufite impano hari igihe ubona umuntu ufite impano ukumva hari ikintu wamufasha we yabwiye umugabo wo mu agent baba scouting impano gusa uyu mwana arwaye asima uyu mukinnyi wacu arwaye asima urebe filime yeah. urebe Santiago Muñez yaje anabona wa mugabo Ewana ni sase ni saura niwo mubwiye ngo nzakuzanira kuri match ya match bayahuje ariko imirenge umurenge wa Gatsata nuwo muhima do mwarakinira umurenge kuri abitangira urebe do do umwana mfite ibintu akora mu kibuga kubita poto mukecuru aba yaje kumufana afite nyirakuru umufana wa mu agent ntagaraza byibura ngo arebe ibikoryo umwana ari gukora umwana kureba ase ibitendo ndi gukora muri kubibona niza telefone ahamagara dore umuntu wagomba kuza kureba umukinnyi akaba yamushakira ikipe nzima yibereye mu bakobwa n'amazi Glenn, yo musa dickhead, I didn't forget. ntago ndi ikigoryi ntabwo nibagiwe I'm in a business meeting. ariko ndi mu nama ya business ndi mu nama dore za nama burya ntago ari twe gusa tuzihoramo zidahari You send me a text. i Burayi barabibeshya Get. okay umufate video uza kunyorereza kasete ye gasani umuntu ari kuza akareba umwana impano afite akaba yamurangira ikipe irenze ntago yaje dore umwana ibitenda ari gukora cyakamuhesheje ikipe biri kurebwa namwe mudafite ikintu mwamufasha dore utumaryeri kubita igitego nyirakuru aba
yaje kumufana na murumuna we. Umwana ni umuhanga. Hano hari umugabo wabonye impano iri gupfa ubusa nawe ngo yahoze ari umukinnyi. Umwana akahita afata na barengero mu kibuga mugira vote batsinda n'ibindi. Igihe ubona impano nawe ikakubabaza ubona iri gupfa ubusa. Ukabona umuntu akenanye impano. Iyo mu ndebye ntago mungirira impuhwe. Nkenanye impano nagiye mugura bonima. Yo. Naje kureba nyirakuru. Nyirakuru baje kumureba. Urabona ari nawe yanditseho udutungo. Thank you. This is my little brother. Uyu ni murumuna wanjye. How you doing? Pleased to meet you. Hello. Kiza gura nawe. Grandma. Uyu ni nyogokuru wanjye. Daughter Val. Uyu ni umukobwa wanjye Val. You are the agent. Niwe mu agent bavuga ko uzamushakira ikipe. Span arranged for the agent. Oya uyu niwe ari kumuza n'undi mu agent. Ladies. Ntabwo yigeze abasha kugera hano. You know, it's too bad. Menya yarahuze cyane. He'll come to the next. Umukino utahasa azaza. Oh no, I'm afraid he. Oya nabwo ntago azaza. He's flying back to England. Ejo azafata indege imusubiza mu Bwongereza. Urabizi mu Bwongereza no ari champion ikomeye cyane. Right. Ahari papa ajya avuga ukuri. Iyo ugerageje kugira indoto ziyambaye ngo uzageraho wigeza, birangira bibaye ubusa. Umwana yise yiheba. Wahari papa menya bya bintu ajya ambwira ari ukuri. Ibi bintu bya football naho bizangeza. Atukugerageje kugira indoto ziyambaye bipfa ubusa. Muri iryo joro telefone ya Sony. Telefone ya Sony. Urebe. Hello. This This is Glenn Ford. Uyu ni Glenn Foy wa mugabo twabonye. Do I know you, Mr. Foy? Naba nkuzi se? Well, I was one of your scouts. Nari umwe mu bantu b'abascout bagushakiraga abakinnyi baza mu ikipe yawe. Uza kunyirukana. Brought in a new regime. I don't. Uzana abandi ba scout bashya. No, you don't. So, what, calling me at half past? Kuchuma magaye saa 9 n'igice. Sorry. Mbabarire. I'm in California. Gende muri California kandi haracyari ku manywa. I've just seen a young player. Nabonye umukinnyi mushya kandi urenze ufite impano. Oh, just local league, kick about. I'm on a plane home tomorrow. Promise. Ariko ndagira ngo nsezeranye. He turns up on your door. Uwo mwana nimukuzanira mu ikipe. Uzemera umugerageze mu ikipe umwese urebe nimba yashobora. Just give him a run out. Wozamwemerera imwe gusa. Akina n'abakinnyi bawe umurebe. Yego. Ninkwemerera reka nisinzirire. Yes. Yego. Mr. Donhelm. Mr. Donhelm. Twakundi nyine ubugira ngo umuntu mwikize. Sawa mwana naza nzamuha match mwakine turebe. Tumweseye. Ubwo ni imyitozo nta nubwo ari match nago wajya n'umuntu kumwesera muri match. Ni mu myitozo n'abandi. Katururi. Uyu mugabo naragomba gusubira mu Bwongereza. Champion y'Ubwongereza nta mukinnyi ubuti. Santiago umwana uvuye gusenga. Abantu muri Mexico bafite ukuntu ari abakatolike cyane. Where to find you? Coach wawe ni umbwiye ahantu gusanga. Uyu ninde? El señor inglés que me vio. Uyu mugabo wambonye nkina wifiye mu Bwongereza. United to give you a trial. Nakuboneye uburyo muri Newcastle United bazagwa. It's a big club. Iyo club irarenze iyo kipe. Newcastle yari irenze muri iyo myaka uve kuri zino kipe. Kina mu ba Owen. ¿Crees que vas a jugar fútbol en Inglaterra? Urakeka ko uzajya gukina mu Bwongereza we birashoboka? Papa uyu mugabo akeka ko nshoboye. Uyu mwana wikomeza kumubeshya. Who the hell do you think you are? Udukeka kuri nde waza kubeshya abana bacu guza bageza mu Bwongereza. Why don't you keep your feet on the ground? Mwana wanjye, shyira ibirenge ku butaka dukore imirimo y'amaboko, ureke kwishyira mu kirere mu mutwe ngo uzajya gukina mu Bwongereza. Nta mukinnyi ku isi wumva ko gukina shampiyona y'Ubwongereza atari inzozi. Ntabwo ari ibintu wapfa kugeraho. You're supposed to fly halfway across the world on something you say. Nese umwana ukazatega indege ze. You'll give him a trial. Umva manager w'ikipe ya Newcastle niko mwayitaga. Yanyemereye ko uyu mwana naza bazamwese. Can't you make it a profession? Ese wizera ko umuhungu wanjye yaba umunyamwuga? Ndabyizera. Dad. Genda byizera. Umva nyogokuru umwana ukuntu yabajije no mugabo. Ati ngubaze ikibazo kimwe. Wizera ko umwana wanjye kuko yava mu mukinnyi wabigize umwuga mu Bwongereza? Ati birashoboka. Yamusigiye nimero tuzamamagare nugera mu Bwongereza. Wicya musabye aramubwira ati nubasha kwitegera ukagera mu Bwongereza. Ibisigaye muri Newcastle bikaba ariko mbisoma nkuko namwe mwabyitaga kera. Newcastle tuzakwemerera. Newcastle. Hey. Mwana muri iryo joro. Muri iryo joro yarabyutse. Nako yaratashye abavuye mu kaza ko rutuze twinshi. Umwana afite indoto zo kuzaba umukinnyi uhambaye. Muri iryo joro yarabyutse udufaranga akoreye ku munsi ku mubyizi. Araza akatubika mu rukweto niyo banke ye. Wabonye ahagije? Enough what? Ahagije iki? You keep your money nta there. muntu utazi ko amafaranga muri iyi minsi uri gukora uyabika mu rukweto. Are you going? Ko kure gushaka itiki kujyana? Grandma thinks I should. What does Dad think? Nyogokuru akeka ko najya gukina aranyizera.
naho se papa we ntago ndamubaza mu Bwongereza ni kure bingana iki $400 too far. haraburaho amafaranga amadolari 400 niyaburaho kugira ngo umwana abashe kuba yayakorera akajya gukina mu Bwongereza akabona itike imugeza mu Bwongereza kugera mu Bwongereza ntago bisobanuye ngo azabagiye gukina nukugerayo bakamweseya bakareba nimba ashoboye babona adashoboye bagasubiza mu rugo inzererezi umwana yakomeje gukora akazi akora atikoresheje papa ariko cyane mbona uzabimbwasha wagiye ukora ushyizeho mwetesha undi umuntu wimvamo impano y'ikindi kintu yakaba yari gukora ibintu atiyumvamo abikora ubona bitamurimo twara ahandi umutima uburi agegera gutya kaza agatamashoti hakurya mushireho amafaranga babashise urabizi kuba Kigali nago wakwizera akazi ukora gusa uteka n'imitwe ateka n'imitwe akarya amafaranga y'abagenzi be bashese hey se Mutabazi Fabrice ntatunzwe n'amafaranga yirirwa arya kuri biyarisha umwana akagira gutya kongera akajya gukina ya kipe y'umurenge akinamo bimeze bite katorore ageze anasanga papa we hari imodoka iparitse ku gipangu rimba yaguze imodoka aje mu rukweta arebye abura amafaranga ye turashize amafaranga y'itike yagombaga kumujyana mu Bwongereza akajya kureba ko yakirira ikipe ikomeye nka Newcastle yari ikomeye iyo kipe mu nchere pagué $4,500 por la truca naguze imodoka $45,000 by'idolari ariko uko ntari mfite yuzuye nagufashe amafaranga $12,000 ndabitwara ariko nzaguhamo imigabane wibye amafaranga ye mama we bivemo 2 more weeks and I have enough. hari asigaye ibyumweru 2 amafaranga akaba aruzuye nkajya mu Bwongereza gukurikira zira ndoto z'ubuguryi big time ball player urumva ko uzaba umukinnyi w'igihangange ngo mu Bwongereza wowe fail. How you gonna come back with no? Ese nugero test ikakunanira uzagaruka uvuga ngo And you think I should just give it up for what you do? Ese papa amahirwe mwe nari mfite ngomba kwereka nkakora ibyo ukora. In Mexico. Muri Mexico. Construction. Narubakaga. Ninjoro. Kumanywa nkaza gusukura inzu basambaniramo. Nos to America. Byafashe kubona amafaranga bazana muri Amerika. She walk out. Mama wawe yaradutaye. Kuva yadusigana sigaye mbarera mwese mbitaho. House. And now we have our own business. None tukwaguza imodoka tugiye kugira business yacu. That's how you byo bita ubuzima. Mugabo. Papa ubwo n'ubuzima bwawe nimba ari bwo wahisemo bwo gukora gutyo ntago ari ubwanjye. Umuntu wese uje imyaka 18 leta imuhanira icyaha cye. Abafite ubuzima bwe. Rero kubwira umwana ukamushyiramo ibintu byawe wowe wumva ko ari byo ngakwiye gukora. Byo ni ibyakera gusa umwana rwarasima. Yaramaze kubona amafaranga abura $2 400 ngo yibonera itike imujyana. Ni hano twari turi muri hangana gasubiyemo inyuma gato. Byo ngo n'ubuzima bwawe. Not mine. Subganjye. Mwana yirwarira na asima twabibonye aza kwipompa. Katuri biramurenze amafaranga ari kumugeza ku ndoto ze. Yatangiye kureba tuvu yaratugaruka yakurino dore mu Bwongereza mu byamamare. Gavin abanyamakuru ni benshi. Ubuzima umwana yifuza kubamo hari abo baye bagore namwe bagabo. Good day for the club. Uyu munsi mwiza kuri club yacu St James Park ni stade ya Newcastle birazwi. Well, without a setup here at St James's Park. Mwese ndakeka twakwirwa muri stade St James Park with this. Nejejwe no kumenyesha ko uyu musore twamwakiri muri club yitwa Harris Gavin Harris. Winning the leagues are out of sight. Ariko gutsindira iyi shampiyona biragoranye. The rest of the season. Kuko byasaba ko mutsinda ibitego byinshi muri iyi mwanya isigaye. Qualifying for Europe. I think it's essential. Twebwe tuzarangiza shampiyona turi muri equipe enye ziyoboye tujye murero. Look. Umva. The club has had some problems lately, yeah? Newcastle iyi club nyisanze ifite ibibazo wenda. I'm here now, yeah? Ariko ubunaje banguzi n'umukinnyi w'icyamamare baguze. Wabonye ubuzima umwana ari kwifuza kuba muharaba ubaye. I like to win matches. Ngiye nkunda gutsinda imikino simbikora amafaranga cyangwa kwamamara. Hey boss. The boss. Rebe abanyamakuru. Umukinnyi aragurishijwe dore wifuza kubaho nk'abariya byamamare aracyari gukupa indoto yazibagiwe zo kujya gukina. Papa yaguze imodoka yabwiye ati ibyo bintu by'amafootball umubwira. Sora ariko ni bogari nuko akennye.
bamucaho bakaroba ariko cyane utangiye no kujya ureba abakobwa si urangiye ubwo do mwana yagarutse ku kiyede agaruka ku ndege akomeza ubuzima nyine hari igihe umubyeyi aba yifuza kubaho nka wubanza do papa wari he se fue al monte a comprar una pieza para la camioneta yagiye kuzana agapiyese k'imodoka No necesito oír esto. ano makuru ngiye kubwira ntayumve mukecuru akurayo urabona Boleto de tren para San iyi ni itike ya gari ya moshi kujyana San Diego ni muri Mexico Boleto muri amafaranga iyi ni itike kujyana muri Mexico Ciudad de México muri Mexico yego No puedes volar a Londres desde Los Ángeles. urabizi ko hano utahategera indege ngo ujye mu Bwongereza nta byangombwa ufite bano baje nta byangombwa bafite ntabwo yategera indege birasaba subire ku ivuko Dentro de una semana. usigaranye icyumweru kimwe no gukatishirije itike y'indege ukajya mu Bwongereza amafaranga yakuye Toda mi vida. ubuzima bwanjye bwose narakoze rero naragiye nizigama nafashe ku mafaranga nizigamye nkugurira itike y'indege ¿Qué empeñaste? nyogo kuwagurishije iki mbwira nyirakuru Yes. ni ibintu byanjye bya kera nagurishije byari bishaje Do I get a room to myself? bivuze ngo ngiye kujya nirarana mu cyumba weno hano ni murumuna we umusore nyirakuru yamukatishirije indi giteye wacyanaye ko numva wishimye ngo ndagende nduzajya gufasha wo muhaka Take a shower before you leave. ariko mbere kugenda woga Bad. umusura nuka pe abavuye ku ndege avuye ku gikwa Before your father gets. harya bavuga igikwa cyangwa bavuga igika naza kubaza injiniyeri igikwa I promise God I'd do everything to help. ubwo mama wawe yagendaga narahinda avuga nti nzabafasha mwabana mwe muba abantu b'abagabo muba abantu bazima nzakora uko nshoboye This chance. ano mahirwe urayakwiriye Santiago genda uyagerageze buri mukecuru azi ibintu byinshi muzehe yanze kwizera umwana yibyara ariko nyirakuru amubwiye ati mwana wanjye genda ugerageza no mahirwe mukecuru aba yarabonye ati so nabyaye n'umuhungu wanjye ubuzima bayeho ndabubona rero igeragereze rata bidatinze nyuma y'icyumweru umwana aragiye atega indege tayari mu Bwongereza yarahageze ngo aje kugerageza amahirwe muri Newcastle bamwemereye umukino umwe akagerageza akitozanya n'abakinnyi bakareba nimba yujuje ibisabwa ageze ku kibuga i Kanombe ho mu Bwongereza. Purpose of your visit? Iki kikuzanye? Excuse me? Wiki? Business or pleasure? Business cyangwa uje mu gutembera? Ni business. Ko tubona nta business. I play soccer. Nyina football. Football. Mu Bwongereza bavuga football ariko muri Amerika bayita soccer. Rero je gukina muri Newcastle. Je gukina muri Newcastle. Bahamagaruye. Nawe muri migration. This young man, what your team, Mr. Henderson? Ngaje gukina mu ikipe yawe. Newcastle. Yes, sir. Yego nyekubo. Need all the help we can get. Wana ubufasha bwose bw'abakinnyi turabukeneye ngo tureko dutwara shampiyona ngo ino sha baguterere mafubo buri abantu bafana ikipe imwe. Buri uzinga mureyo ugera ahantu bamubwira ati ndumure ati we bagusinyire fu bugenda uruwacu. Allo, dore wa mugabo yifitiye garage. Wanda mubwiye ati nuzo nzakubariza umutoza. Santiago, bino mubwiye ati nuzo nzaguza n'umutoza. We Newcastle niko ndi buyite ubwo atari byo. How do I get to Newcastle? Nigutero ndi bugere muri Newcastle. Newcastle atururi mwana yageze ku kibuga cy'indege ari amakipe ntago abara yo mu mujyi Londres indani rega menshi dufata gari ya moshi ahita yerekera usanga ari ayo mu byaro ayahenahe iza Manchester usanga n'ubundi ari umujyi katururi urebe filime mwana gari ya moshi dore yamusize ageze mu Bwongereza nta mafaranga afite sibye agatike nako famiye yagize irya bakagurisha gasabo bimeze biti yewe no mugabo wakunze impano ye From LA. Let me know you were coming. kucyo wagarutse Los Angeles utambwiye kuje Okay, then I'm here. ikingenzi nuko ndi hano ikingenzi nuko ndi Caught me a bit off guard. That's usurantunguye nyine well, you better stay with me to get settled. Okay. Bino tube tubana rero kugeza igihe nawe uzamara gufatisha sibyo umugabo yakunze impano y'umwana bino tugende ngucumbikiye kugeza igihe nawe uzashyira ubuzima bwawe ku murongo. You've a lot to learn, Bonnie lad. You mean tunes like Looney Tunes and stuff? Musore ni kirimi cyawo bavuga nta nubwo acyumva neza hari amaterime bari gukoresha bikamucanga. Abongereza bafite ukuntu bivugira icyongereza kimeze neza cyane. Umunyamerika akagira utuntu tumujabuka. Njyewe kandi ariho nize. Jerega naho ndi mugenzi w'abanyamerika.
Thank you. Murakoze, murakoze. You live here alone? Aba wenyine. Hey. Well, my daughter you met. Bana na mwana wanje w'umukobwa mwahuye. Nta mugore ugira. She died a couple years ago. Cancer. Ishize imyaka 2 yishwe na kanseri. I'm sorry. Umbabarira. Hey. None. My grandma? Nyogokuru wanjye. She sent you this. Yampaye ino mpano ngo nyikuzanire. Abakecuru nawe urabazi yabunye ngo ugiye gura n'umuntu anigiye gupfunyikira ikintu utamenye icyo ari cyo ngo umunkire. I'm not much of a Catholic. Rero ngiye ntabwo ndi umukatolike cyane. She thinks you're a good man. Oya gusa nyogokuru kubona nk'umuntu mwiza. Umwana yaje papa watabizi. Aje kugerageza amahirwe y'ubuzima bwe. Aje kubwira umwana ngo ajye kurya asanga umwana yasinziriye abananiwe wa munaniro uw'indege uwo gukubitwa wazankoni zose nubwa mbere menye ryamye no ku gitanda cyiza. Nawe urabizi ibibazo biri hanza mu rukerero umusore yarabyutse. Yo. Rebe. No umusore uri guhiga iterambere rye. Hamwe mwese mwirwa muhiga ngaho ama studio muri kwikaraga. Hehe ku bibuga bya football mugerageza kureba ko byibura byazacamo mukomeze muhatane. Nanjye ndacyakomeje nubwo byanze ariko pasteur yamanuriye kubyibura ngo byenda gukunda. Ngiye nsigaye ngendera ku cyizere pasteur yamaye icyanjye cyarashize. Yo. Amafaranga yansabye nyuma yaho ngo ayo hari ukuntu nyate umusore byuka mu gitondo agakora igihaha arazinduka mu gitondo agakora siporo byabikiriye byacu byinaha kibyuka kiri hangofa jya mu kabari mugakubitana kiri kurwana abandi bana urababona babyuka bakora siporo abandi bana Mwana yaje kugerageza amahirwe y'ubuzima. Arabiza ukuntu ubukene buryana ntago yazana imiteto. Abonye amahirwe buri muntu agukubisa amahirwe ati ngwino ugerageze yani ikintu ceka ko ushoboye gishora kuguhindurira ubuzima. Icyo kintu ugomba kuba uri seriye. Ntago waryama. Yabyutse akora igihaha ateje atanagera mu myitozo. Agakubitana na baba hashyi bameze nk'abakimenyi ba Faustin Usenga Imana. Bafite n'ubugome, bafite igihaha. Baretse itabi basigaye bafite igihaha. Ugasanga bagukubisa ibintu by'amatakere. Football. Narinzi gukora mu bintu bya football. Well, like some of these. Nabisoje kera nza kwikorera amamodoka. Fix them, restore. Ngiye nkora amamodoka turayakanika. There'll not be anyone at the club till 10 o'clock. Paka saa yine iyo zigeze nta muntu buri ku kibuga. Yourself something to eat. Banza ugiye kurya saa yine bari bwuza kugera ku kibuga bitozanye n'abandi. Ufite amafaranga? Wapi? I'm okay. Akomeze neza. Agashaka uruhanya. It's okay. Oya, nta kibazo. Take it. Yafate. Yamuye amafaranga agiye kurya. Ibaze n'ugukubita n'umuntu agakunda impano yawe akavuga ati uyu mwana impano iri gupfa ubusa. Akayimenamo n'amafaranga basi agire n'abandi babona kurenze. Musore yaje hano Bwongereza ari kugenda kubitana na baro y'abana. Arabanza ayikore utuntu tw'utumanye. We wadoye baro yacu. Do. Korutuntu. Do. Nyamara urarenze. Musore menya akora muri circus. Mwakire. N'abana ni mu Bwongereza. Some of the players have a problem with Gavin Harris. Abandi bakinnyi numvisha avuga ngo Gavin bafite ikibazo ntago bamwemera. Gavin Harris ni wa mukinnyi waguzwe muri Newcastle. I think he's better playing on the inside. Ariko umusore gukinamo hagati nibyo bikora. He gets lost out wide. Gusa none yarakaye yica umukino. Bari kuganira mu Bwongereza bakunda football. Orareba iki? Nabahuriga. You're talking about bari kuvuga kuri soka? No. Oya. Football? Football. Yego. Wumvisha indimi zigenda zitandukanira soka na football. Angeles? Jenurutse Los Angeles. Charlize Theron. Charlize Theron uramuzi se? Charlize Theron akina amafilimi. Ni umukobwa mwiza ariko ubu ni umugore ukuze. United. Naje kugerageza amahirwe muri Newcastle. Oh, serious lad. Kokos? Maybe today actually. Uyu munsi ndajya kugerageza amahirwe yanjye. Black pudding so. Ukaba uri kurya ibyo bintu. What is it exactly? Ubundi si binibiki? Wanna know? Wepfa kubira ibyo utitaye ibyo ari byo tu. Urebe. Football's a religion up here. In London you've got any number of teams. Ati football hano muri Londres cyase mu Bwongereza ibimeze nka hari amadini. Glasgow's got two. Hari za Glasgow
Glasgow Rangers hari za ngo za Liverpool kugenda mubwira zose zifite amakipe y'abantu banayipfira iyo kipe yageze hanabona stade stade arayibona Leta St James Park sibyora Eric Dornhelm. Mr. Dornhelm. Eric Dornhelm. Intimidating, make sure you look him in the eye. Ure mu maso ntagutera ubwoba n'umutozo w'ikipe nagukange. Be my feet. Mr. Dornhelm. Mr. Dornhelm. Glenn Foy. Banyita Glenn Foy uranyibuka. Young man I was telling you about. You know musore nakubwiraga. From Los Angeles. Aturutse Los Angeles. Santiago Munez. Yitwa Santiago Munez. What was this? Kwabivuganye ryari kuzanzanira umukinnyi. When I phoned you in the middle of the night to give him a trial. Uransezeranya kuzamuha umukino ukamugerageza. Bakira buritse icyamamare kiraje. Turaba star ukuntu yinjira ariko mu kibuga. Amamodoka meza ku gakapuka ku myambaro kuve muri Hopline Sport. It's an expensive one. Ndabizi ufite isaha ihenze. And does it say? Isanga aho uziye mu kibuga muri Tizi. Dropping a shirt off for a sick kid in hospital. Nabanje gushyira umwana mu bitaro agashati turifotozanya ka jeze yanjye. A really good photo up. Ahubwo nibagiwe kamera ngo bamfotore. There are 6 journalists inside waiting to... Abanyamakuru 10 abatandatu bagutegereje iminota irenga 15. Injira ni umukinnyi w'umusitari bamwita Harris Gavin. Bano mbega babayeho indoto zuriya mwana. Hari abantu ngo babayeho indoto zacu. Where do you play? Los Angeles. Harya nakinaga muri Los Angeles. Ndavuga umwanya ukina mu kibuga. For my team I play up front. Ubundi nakinaga imbere mu bataka. That way I see more of the ball. Ariko ngiye nkunda gukina mu hagati nibwo nibonera baro neza. Get him over to the training ground. Okay, mujyane mu kibuga abandi bakoreramo tize turebe ubundi icyo ashoboye. Uyu mugabo ameze nk'uri guhatiriza umutoza nibukaga n'ibyo bintu. Katururi. Bagerageza umwana. Bahise bakata inyuma ya stade, umwana bamuzane aho bitoreza stade nkuru ntago ariyo baza gukoreramo imyitozo. Bafite ibindi bibuga bakoreramo tize. Katururi. Umwana ageze mu Bwongereza. Bamuhaye amahirwe amwe ngakorane tize n'ikipe barebe wagwana. Arabanza gutama akagodiyo keza cyane. Ukeneye godiyo nziza gera muri Hopline Sport. Ibikoresho bya sport gusa uyu mwana arwaye sima sima ahita yishe pompe. How are you feeling, son? Urumva umeze ute mwana muto? Okay, good. Braithwaite. Bahita Braithwaite. I've been a friend of Glenn since he was a player here. Uriya mugabo akuzanye Glenn ni inshuti yanjye kuva nawe agikina football twarakinanaga. I'm not sir. I'm coach. Jewe nyita coach. That's who's going to be watching you today. All right? Boss wacu mukuru araza kuba ari kukureba. Cyase nagiye gukora tize. Gwino. I'll be fine. Biramera neza sabara banga umuntu yibita bafitemo nakantu k'ubwoba. Nagatayito. Do binjira ikibuga. Umwana arahageze. Aje muri babahashi babigize umwuga b'abagome. Mu bikoko. Field on the right, okay. Umwana arajya hagati mu hagati. No, slot in behind him there. Okay. Urabona ura wakurya? Gavin ni cyamure wa mukinyije undi uretse kugura amafaranga menshi mu ikipe. Eddie! Wesohoka sha, usohotse ari umwana ugiye kwinjira. Okay, pal. Swap bibs with him. Nabizi musore ugiye kwinjira. Ukora uko ushoboye. Umwana yinjira mu kibuga, yinjiye mu bahashyi. Babagumi. Pal, who's a moped? Iki cyano uzanye ni icyahese. Be gentle. Avuye muri Mexico mu mworohere mu mutware gahoro. Saa turamwitaho. Umwana yinjira ikibuga. Sima bagome ba Faustin baba barababaye aricyo kibatunze. Kimenye agomba gutahana rasiyo urumva ubugoma bafite n'amata ya Miguel buriye mu kibuga urumva ibintu agukorera. Urabe baba bari seriye umwana aje mu bahashyi babaribwe. Urabe toza mukuru na wava yazareba uyu mwana bazanye ni muntu ki. Wa mugabo musaba imwanya ari hano. We umwana nawe mumuhe baro umushyira mu mukino. Umwana bamuha baro. Gikora kuri baro kimenya mutamotakere ya danje. Yakubwiye ngo bano nabahashyi babagumi. Agarukuza gukinira ku myanya yabo abazi ko icyana kije muri tize ejo gishobora kukurisha benshi. Urabe kubita kagarinca kurobera umukinnyi w'icyamamare. Barakurobye man. Urabe uyu kureba umutoza akabonye ako kantu ntaga akabonye. Kibara ngavuge ngo umwana ararenza atangiye gutera utuntu tw'utumaninyeri. Tera baro bamutamo ajya mu byondo. Turashize. Urebe
umwana biri kumunanira kubita amajido bari kumukina sinabyaye bano babakorera amafaranga menshi mu nceri icyane iyo bakizanye kuri buvuga ati iki ngiki ejo kiranjyana mwanya kirankira ku gatebe bagukumira rero bigishyushye ku buryo nawe uzabacengeramo koko wiyushye kuya nimba koko uri nubacengeramo umwana amahirwe bari bamuhaye dore ngo ziramwumiraho Nyagasani oya mureke uwo mwana atera iyo kufura turebe ukuntu atera kufura we hano hari umutoza uri kugerageza kumuha byibura amahirwe yose ashoboka bamuhaye kufura azayitere byibura barebe ko ari icyo byatanga gukina n'abakinnyi bakuru barenze ugiye gutera kufura nyerera mu byondo biri hano kubera n'ubugodiyo bwa make aba yambaye wapi byibura ntabwo yambaye godiyo yaguze muri Plain Sport amusa bye bye subira muri Mexico Santiago shajya koga tu genda uyogera usubire ku cyangwa ibintu birekera ababaya hari abantu baba ari abaribwa kubitagena byarage byarakaye byaya nike baba ari abantu bariwe umwana ibintu bamukoreye bazegura mu kibuga na cya Aimable nawe uramuzi ibintu bakoreye umwana yahise azinga kabisa ni ukuzinga ugasubira aho waturutse biba byanze ingagari buriya niziguha amahirwe ashobora kuba wazemeza bikagutunga cyangwa ingagari ikakubwira ati duhure uwo mushinga uwunganirize numve ko ngutama ibiceri jya urara uteguye umwana byanze My legs wouldn't do what my brain was. Amaguru yanjye ibyo ubwonko bwayabwiraga gukora si byo yakoraga. Ariko ejo bizagenda neza mu myitozo. It's not going to be tomorrow, Santiago. Santiago, ejo nta wundi mwanya bazaguha. Amahirwe yawe yaraya gusa. Injira mu modoka utahe. Ati umwana yarazi ko menye bazakomeza bamugerageza ati amahirwe yawe yaraya gusa y'uyu munsi. Bya bindi bavuga ngo amahirwe azari mwe mu buzima. Katururi kandi ubwo nyirakuru yagurishije agasambu kugira ngo umwana abone itiki mujyana mu Bwongereza. Ubundi kintu kigora no kubona amahirwe nkayo ngo bakugerageze uhure n'abari abakiri. Papa wanjye yagatekereza ko abantu bari mu moko bafite umwanya wabo mu buzima ko umuntu agomba gukora akagaburira famiye ye ibyo uwo munsi ubundi agapfa. And it's foolish to think otherwise. Nari ikigori gutekereza ko nabi cyamamare muri football. Nakoze akazi nk'ako papa akora. Atari papa yambwiye kuri mu buzima ati abantu babereyeho gukora akazi bakarya bakagaburira n'ababo ndetse ukagira bagapfa bagataha batarakoze ibintu bya danje nyine. Barakwereka uyu mugabo yumvisha uriya mwana mubabaje aza hano ahantu abakire bahurira. Imfura ziteranira ko ibigabo bisigaye bijya mu kabari bikabwira abagore umugabo wakutashye saa 9 wari uriye ngo nari ndaho imfura ziteranira ubwo ni mu kabari. Turi mu kandi kazi uje kuturangaza iyo unyitaba telefone zanjye sene kuba ndi hano yaje kureba wa mutoza wa Newcastle Santiago Munez. Nagira ngo tuganire ku mwana nakoresha kare witwa Santiago Munez yicara hano kuri ki umutoza akomeje kumutesha umutwe. Uriya mwana yakuriye mu bukene mu bihe bigoranye uburyo bwonyine bwamukura mu bukene famiye ye 1000 miles on my seas. Football umwana yagenze mayero zirenga 6,000 mu ndege ucya mu gitondo mushyira mu kibuga naniwe indege umunaniro ataruhutse aho yakiniraga nta byondo bibayo. I saw him flat on his ass most. Mu kibuga namubonye aryamye hasi gusa hari akantu yakoze kameze nk'amaji mu kibuga. He took the ball on the bounce. Yafashe baro aroba umukinnyi akantu took it down. I saw it. nakabonye gakoryo yakoze nakabonye. Looks good. I hear they do you well here. Wana murasa neza mumeze neza ndakeka no wafashe neza. The scout. Nyiri umuscouting gushakira abakinnyi. Whole time on muddy days. Namaraga iminsi ndi mu kibuga. Clogging the shite out of each other and cyuzuye ibyondo n'imvura ndi kureba impano z'abana. Along and lift your heart. Ukabona match ya munani neza ariko ukaza kubona arakana koze kamwe gusa kakagutungura ukabona ko uwo muntu abonye amahirwe yabikora. Give him a month. Uriya mwana mbabarira umweseye ukwezi. Kubiteka tryout ku kwezi. Giye gusabira umwana sinzi ko bakumuhariko ngo bamugerageze ukwezi akorana imyitozo n'abakinnyi. Bundi niko bigendana n'abakinnyi benshi ujye kubona ukabona ngo yavuye inaha mu Rwanda ngo yabonye ikipe hanze kumbe yaragiye mwigeragezwa bakamukubita nk'amezi 5 6
akirana nabo bakinnyi ukazabona aragarutse katase kipe kontarisi irangira wapi hari igihe bari mwigeragezwa hanze bibaho naho ubonye kubisa umwaka 2 uba yararenze igeragezwa yaratambutse she found all my yesterdays. ndabona uri kureba ejo hahise hanjye Looking. ndi kureba The scrapbook. ndaya mu bitabo by'umugabo nawe yahoze You were a major league player. tigeze umbwira ko ari umukinnyi uhambaye mu irushanwa Well, not for as long as I'd have liked. ntago nabimazemo igihe kinini ariko ndi umuhatari Why? kubera iki Got an injury. narafunitse Yeah. mu ivi Look at that. Shorts were shorter, hair was longer. urabona hano nari mugufi imisatsi ari mugufi In a year either. ntago ndi umukinnyi wahembwe n'amafaranga menshi ngo njye ninjiza $8 ku mwaka Heroes. Oh, footballers have always been heroes, even in my father's day when they were earning £8 a week and working down the mine at the same time. football abantu binatuyifata nk'abantu bayikina baba ari intwari aracyafite na jersey yagikina muri Newcastle I cannot accept. ntago nayemera I'm not giving it to you. ntago nyiguhaye Try it on. yambare gusa ntago nyiguhaye wakikora icyo cyarigize ngo arayigihaye What's the point? kuyambara se byamarira iki Well, you've got a month's trial. baguhaye ukwezi kwa trial nyagasani umwana byaramurenze umwana uruzi ko agiye gusubira iwabo muri Amerika Granny again. ahubwo hamagara nyogokuru bamubwire ko utakije umwana byaramurenze hari igihe uhura n'umuntu ukagira ngo ni Imana yamugutumyeho umugabo yamugigiriye bamukubise ukwezi byuka mu gitondo yitozanya na bya bihashi bya Emaburi bya bikoko ni Santiago Muneza avuye muri Mexico Los Angeles niho mvuye Before this day's done, the one ire ko umunsi urangira okay. mwese abanza bamenya bo muri bo mumenyane nawe umwana umufashe aya ni amahirwe adasanzwe kuko kubita ukwezi ukitozanya n'abandi bakinnyi ewana uri ufite impano bwabwo baba bwashize icyo gihe waba winaniwe rebe dore utuntu tw'utumarinyera ariko abahashi do umwana ari kwitozanya na bya bikoko filime yo baye Mabure barage harya ni bande ba Fosite abakinnyi benshi rega mba nibuka inama niga yanjye anagura bonema bebe mwana akomeje imyitozo nigeze kujya muri Mexico rimwe ariko haranuka ukuntu baba bamuserereza arebye abona ikipe y'abakuru abona amabasitari gusa bano bakina muri rizavu muri bwabo kipe nyine mu bwo munsi dore ibyamamare yabonye abasitari arumirwa abo mu ikipe umunsi umwe nawe ariko apana uyu munsi umwe nawe bari abakuru ushobora kuzabisangamo yaje hano Thank you. yaje gutanga umusarani kwa muganga bagomba no kugupima bakareba nimba ubuzima bwawe buhagaze neza apana umuntu uzaza yakina umukino akagwa mu kibuga akabapfiraho kugira ukine nyine ugomba kuba ufite ubuzima bumeze neza hana biramwirirwamo muri kwiyandarika mu biyoga mu bitabi mu maninja barangiza ngo ejo nubona agateste hanze uzagatsinda ndabwira abakinnyi urebe yo It may be a little high. umuvuduko wanjye w'amaraso uri hejuru Why is that? kubera iki Well, because you are so close and kubera ko wanyegereye I see. kandi ukabona humura neza bishobora gutuma umuvuduko w'amaraso ujya hejuru kandi nsanzwe ndi muzima oya biri normal amaraso yawe ari normal The club doctor? No, I'm not. niwe muganga wa club yacu se club ubwo niwumva club nyine umenye ko ari ikipe Paperwork. Yeah. hari ibipapuro ugomba kuzuzaho So I didn't understand. hari amagambo ntari kumva yanditse kuri iki gipapuro Okay. Like what? nkayahe ni umukobwa Like, n'iri jambo That's cardiovascular. ibyo ni cardiovascular n'ibijyanye n'umutima n'ibibazo by'umutima ntabwo amaterime nk'ari yaba yazi naho bino se Respiratory problems with your lungs or ibijyanye n'ibihaha nyine by'ubuhumekero uyu mwana ntabwo yize wibuka yavuye muri Mexico ahita ajya mu bintu byo gukupakupa no guterura ibintu ntabwo wamurenganye ko mwe muri kumva mubizi rega mwakandagiye mu ishuri impamvu mukunda na filime zanjye muvuga ati ruki ntabishya yize neza. What's your name? Witwa nde? Nurse Hamison. Nitwa Nurse Hamison. Your first name? Izina ryawe rya mbere. You don't need to know. Ntabwo ukwiye kurimenya. You don't need to know where I live. Ntabwo ukwiye kumenya aho mba. Sign is or what I'm doing. Cyangwa igihe nzira mu kazi cyangwa kuwa gatandatu n'ijoro icyo nkora naruhutse. Oh, really? I don't like needles. Ye gufata amaraso ni nyinshinge. But you have a tattoo or ufite tattoo. Transfer? Inibiki. Those are the thing. Iyi ni tattoo y'amagatsiko k'amabandi nabagamo. Not anymore. Gusa ubusinyima muri ako gatsiko.
There's only 3 ways to get out of a hari gang. uburyo butatu bugukura mu gatsiko k'amabandi ni gereza iyo ufunzwe Case you have a grandmother who kicks some sense into you. cyangwa iyo bagukomerekeje cyangwa iyo nyogokuru wawe agukubisa akakubwira ati wacyane biva muri iyo micumi bugaruke mu rugo we ni nyirakuru wamukubisa mukura mu dutsiko tw'amabandi hari ukurwana rero rukiri rudo rugashaka kwigira ikirara utangiye kunywa ibitabi rujya mu marigara n'ibiyoga do takere bakinnyi bane no bafite akantu k'ubugome ako wa muginga we kandi mu myitozo ikisiki do giye kurwana urebe mureke mwana uriye abakinnyi bakuru batangiye guhotera umwana mu myitozo bibaho ishyamba n'ahantu ritaba ntujya wumva binase ngo bararogana ngo ngo yerera mukubisa ikiboro ngo mwivi hajyamo iki A month? bagwaye kwezi That's not long. ntabwo bagwaye igihe kinini 6. giye bamaye amezi 6 yo kugerageza Tranmere Rovers before this. They signed. ariko mbere nabaga muri Tranmere Rovers Yeah? How's it going? bezote Early days. baje kurya biba It's Gavin Harris. ni Gavin Harris They just signed him for £8 million. yaguzwe miliyoni 8 z'amayero Hugh McGowan's 33 and yitwa Hugh McGowan afite imyaka 33 leg and not play for the first niyo mpamvu ubonaga kuvuna agufitiye ishyari yarashaje wari kugenda ava mu kazi kid on the block, son. abize umukinnyi utangiye kugera muri 30 na biri kugenda ava mu kibuga Hey. You know, most players, they're selfish. abakinnyi benshi nanjye ndimo Within themselves, they play to their bakina batirekuye neza their weaknesses. kugira ngo batagaragaza intege nke zabo The great players, the ones that ariko umukinnyi w'umuhanga take risks because akoresha ubumenyi afite agakina uko abonye kose akirekura agakoresha ubwenge bwe you're in. yaba ari amadefu mukayabona yaba ari n'ibyo ashoboye mukabibona They control the ball doesn't control. abakinnyi b'abahanga bakontorora baro ntabwo ari ibakontorora Look at this. reba bino 2 jackets and a ball. amajaketi abiri na baro nicyo kintu cyonyine ukeneye inaha hari ubukonje baza muri gym umwana hano arakora gym aba yimenyereye yirirwaga kugikwa yirirwa aterura agakora ya myitozo akinira umurenge bitandukanye n'aba bahashyi babyukira mu kibuga b'abagome barakaye bigaburira imiryango bakeneye amamodoka arenze yanakwica inazamura bimuvuna ariko uterura ibiro 5 ashyiraho ibiro 50 kahita umenya ko uwo muntu nimuhurira mu kibuga mahabura azakwica nuko kwica nta mikino do hano hari n'undi mugenzi ariko nawe w'umujangwe ubona ko bameze kimwe nta gatege I could show you the town. ijoro naza kuzengurutsa umujyi nkakwereka Go clubbing. tukajya no muri club tukabyina Women. tukajya mu nzoga n'abagore umve umwana ukiri mu myitozo urebe ikintu kigiye gituma abakinnyi benshi bagaruka imyitozo yabananiye ahuye n'undi mukinnyi How old do you have to be here? none se hano bisaba imyaka ingahe kugira ngo umuntu ajye mu kabari 11. shaka imyaka 11 utangira kunywa muri Amerika kwinjira mu kabari bisaba yuje imyaka 21 hano ni 18 mu Bwongereza ikirara kirarashaka mu Bwongereza ngo n'umwana w'imyaka 11 se ko yemerewe kwitamo ko ndabeshya hano se ko nibuka ko mu rugo bansomyaga ufite nk'ine 3 ngo utazabimbwa Listen, Elvis, I'm with the club too, you know. sasa yabonye cya cyamare bita Gavin bubaza binjira muri club we nanjye dukina muri club imwe ntabwo tukuzi icyamamare ni wa mugenzi w'icyamamare yashinje yarebye ngo namuforomokazi nasi Hamilton ubonye icyamamare ukuntu kinjira muri club ariko washe muri club oya aho ngaho harimo abanyamyiryo benshi twebwe twigire mu kabari ku kiranguzo kuri Rikastoni wo hacu ibyo bintu by'amakarabu ntabwo tubyemera yakoze nanjye nikomeza atari kuri botike niyicariye ku gafuka k'umuceri n'abandi basaza bo muri karitsiye karabu ngo Gisenyi iminsi 3 Spain? I'm from I'm from Merseyside. banywamo Late. A Merseyside? What are you two doing? bahise basohoka n'abakobwa harimo umwe muforomokazi umwana atangiye kujya mu Play for Newcastle. twe dukinira Newcastle baracyari mu isuzuma ariko bari kujya gutereta babeshya ngo barayikinira kandi itarabemerera bano baracyari muri reserve bubaritse Well, as long as you're mired in mediocrity, pet, you're in with a chance. mupfa kuba mutaragera mu ikipe neza ubu ngubu mufite amahirwe uvuze ngo iki Don't become something you're not. aravuze ngo nimuzahinduke nimumara kugera mu ikipe neza mutazahinduka aho mutari kuva nagira n'ubuzima bwanjye bwarahindutse Stay with a dad on a dole and a mum on a booze. And changes is fine with me. yavuga ukuntu papa ababyeyi barabasinze cyane ubu ngubu ngiye niyo nahinduka naba mpindutse neza ntabaye nk'ababyeyi banjye
You had fungus behind your big. We nabonye ku gikumwe cyawe cy'akaguru ufiteho ibibazo bikomeye. Cyarahengamye. Yarwaye ibimeme. You must see the whole team. Ariko menya ikipe yose kubera umuforomo wayo warayibonye yambaye ubusa. No, I'm not going to ask who has the biggest. Ntabwo nshaka kubaza umukinnyi n'ubundi ufite uburebure bunini kurusha abandi. Who has the small? Ahubwo mbwira ni uwe mukinnyi wabonye mu bakinnyi dukinana mugufi ya kurusha abandi ubwo namwe murabyumva. Kuri ya muforomo ngo bose babona bambaye ubusa. Agiye kubavura. Umve. Do. Umyitozo. Mwana afata bora imanuka n'umutoza areba. Mwana afata bora afite utuntu akora. We pasi. Pasi bora wacana we. Mwana naga pasi amanuka na bora. Pasi wacana we. Barayinda bayimwaka. Pass the ball, man. Kuki udapasa mwana? Hey Mel. We. Buretse. Munez. Come here. We nkubwire. Ibyo kwikubira baro biriya ntago bibaho. Hey lads, over here. Come on, gather round. We mwese mujye ku ruhande. That's it. Umva. Give me 5 minutes. Memo my minutes 5 yonyine bo baganiriza. Okay. Umva. So, Rero. when I say go, nivuga ngo genda. I want you to run. Nagira ngo wirukanka uko ushoboye utsinde igitego. Yeah. Yego. Aragenda, wihita atera baro, umutoza. Come back. Imutanga yo datsinze igitego. Garuka. Babonye adapasa. Again. Nanone. Sore rukanga batera baro. Bebe. Iramusiga ijya mu izamu atari utsinze igitego. Aragaruka. What did you learn? Wiziki. That you can score from halfway. Ko ushobora gutsinda uri kure. Oya. That the ball can travel faster than Ko baro yagusiga ahubwo we ugenda gahoro bari kihuta. possible. Niyo mpamvu dupasanya kugira ngo baro yihute kuko utahagera vuba. Not a one Michelle. Hano dukina turi ikipe dushyize hamwe. The shirt. It's more important than the one at the back. Niyo mpamvu izina ryanditse imbere kuri jeze riba riruta izina ryanditse inyuma kuri jeze. Uyu magambo muyumve cyane abakinnyi. Ati tugomba gupasanya ntago dukina ari umuntu umwe. Ati niyo mpamvu izina ryanditse imbere riba riruta izina ryanditse inyuma. Nimba ubona Real Madrid izina Real Madrid ryanditse imbere. Uri kumva none izina wenda ry'umukinnyi Ronaldo n'urugero rikaba ryanditse inyuma. Ati izina ryanditse imbere riruta riri inyuma. Hari umukinnyi wamubonye afite pompo wa wundi umwanga. Pompo ya asima kandi yari yarabihishe. Ati izina riri imbere kuri jeze riba riruta riri inyuma. Newcastle United only 3 games left this season. And Newcastle ikaba isigaje imikino 3 yonyine muri iyi season. All the riches that goes with. Turemeze bite dore match yagiye kuba. Starting today. Kibuga neza nyirizina. Yeah. Yeah. Oh man. Never an easy team to be. Mwana yaje muri stade. Well coached. Gwe nagarafatisha nukuba yicaye mu bo hejuru. Yeah. Baje St James Park. Ya stade. Oh friends, I'll call you back. Ndi kumwe na Sherry wa Gavin ndaguhamagara nyuma. Uyu ni umu agent umugurisha abakinnyi. Ngo ndi kumwe na Sherry wa Gavin Harris. Wambukiriye baguze $8 z'amayero. Mva bari icyamamare. Katururi. Mwana yaje kwicara mu bafana. Abanza nereba abafana b'ikipe ari kugerageza amahirwe arebe ko nawazisanga. Uramubona Alan Shearer ariko. Icyo gihe yabaga ari muri Newcastle. Newcastle buri yagize abakinnyi bato. Yeah. Bari bakinnye na Chelsea. Bakinnye na Chelsea. Lampard dore Lampard. Simuberetse. Lampard icyo gihe yari ameze nabi cyane dore Alan Shearer. Meze nabi cyane. Rabe, Gavin Harris. Yeah. Biranga. Urebe. Well, for all their possession, you have to say that Newcastle haven't yet created one. Ikigaragara Newcastle n'amahirwe n'amakirabone kuba yakwigaragaza neza. Stevie. Aye, by a brilliant sense of position. Uriya muginga ntazi gukina. Afite icyo kibazo n'amafaranga twamuguze. He's playing hurt. Wabona yavunitse. Iriya ni hangofa babyaraye mu mayuga. Ariko zika abafana bose bo kwisa ari bamwe. Uriya muginga amafaranga twamuguze nta musare gutanga. Wabona yavunitse ngo reka iriya ni hangofa. Kwereka mutubari nk'ibisanzwe hirya no hino ku isi match yabaye abahiye. Need is another injury. They've already got several walking out there. Katururi. Big kicks to the far post to the corners. Wait a second. It's Gavin Harris. Ese Gavin Harris niwe basoye wa mukinnyi yaguzwe menshi. Jewe icyamamare muransoye. Yego musore wa muginga. N'ubundi twamuguza y'ubusa yapfuye ubusa bagasanura bazi. Iyo bari gufana bafite umunwa na ba rugangura. Yeah. Katururi. Kigiye Newcastle yari imeze neza na Michael Owen ariyo bakinamo. Hey.
Only 5 minutes left. Babom Song ndabibuka. Though Chelsea still have the upper hand. Nanone Chelsea urabona ko ikiri hejuru yobaye. Do. Yeah. Igitego cyarinjiye uwo munsi. Patrick Kluivert ashyizemo igitego. Patrick Kluivert nawe muramuzi icyo gihe hit yari afite. Nawe yakiniye Newcastle kugira umenye ukuntu ikipe yari imeze neza. Ubusinzi nimba ikimeze neza. Gusa icyo gihe yari ikabije. Yeah. Evening, Mr. Donnell. All right, sir. Harya JJ ukocho we ntiyakiniraga Newcastle. Yeah. Nyamaze. Katururi. Happy. Hey. Umwana yaje mu kibuga komeza kwitoza. Umutoza aramubona abona umwana afite amavuta. Umwana ageze hano. Abona kuri liste ya reserve yibonaho. Yibona mu ikipe ya reserve bamaze kumwe bivuze ngo yarenze kweseya. Yatambutse yarenze isuzuma. Byaramurenze. Yagiye muri reserve. Reserve ni ya kipe nyine biraho ikurikira ikipe nkuru. Ntabwo uri mu basimbura. Uri mu yindi kipe ariko ku buryo yagize ikibazo kiba. Wahituza utabara. Ariko ntabwo uri no mu basimbura b'ikipe ya mbere. The bosses mean to well. Uzuru byabaye. Nagiye mu ikipe ya kabiri yesa kumenyesha amakuru w'amuforomokazi. Mwana ukina Newcastle. Ewana nsinyira hano mu Bwongereza bakunda football ngo bayifata nk'idini umuntu aba yarakubisemo inda. Nsinyira hano mana ubwo ndabize ejo uzaburi icyamamare. Autograph soon, you know. Babidatinze abantu bazajya gusaba autograph. I mean, what is your problem with football? Hari ikibazo ufitanye na football. I don't have a problem. Football nta kibazo nyifiteho. It's fame I have a problem with. Ahubwo ukwamamara nibyo mfite ikibazo. He was in a rock band. Papa wanjye yarimbaga muri band ya rock. Away. Would I know him? Aza gusiga ngiye na mama dufite imyaka 3 Anyway, the point is, some of the players remind me of Rero abakinnyi bamaze kuba ibyamamare banyibutsa papa. the nice, uncomplicated guys and the Ijye ubona abana beza abakinnyi. rich assholes who walk. Babidatinze babona amafaranga bakaba nk'ibigoryi bakaba basinzi bagata n'imiryango yabo. Numukobwa nicyo avuga ati byamamare byinshi niko bimera iyo bimaze kubona amafaranga n'ubwamamare. Why? What happened? My father never talks about it. Je papa wanje rero agari wansize narubwo ajya mbwira impamvu ahubwo mama yadutaye. Yarari kumubwira ko papa yabutaye umusore narubwo ati none utwe ni mama wadutaye. Nagara abagabo bananiranye gusa n'abagore barananiranye kandi bo kwisi yose n'abagabo bo kwisi yose. Nta numwe bari mu bicyari mwiza. Love that game. Uriya mukino ndawukunda. Football ndayikunda ari kumwe n'abamuforomokazi. Sundays after church I'd play and all I hoped was a one day football could be my whole life. Buri munsi yo najyaga ku cyumweru gusenga nasengaga Imana ngo Mana uzamfashe akazi nzakora mu buzima bwanjye azaba ari football. You have to ask the saints. Birakunda se iyo bisabye abatagatifu. Umwana ni umukatolike. Learning telegram. Yego kutamubwira. Contarme qué? Ambwira iki? Ni papa mu rugo. Me llamo Santiago. Santiago yampamagaye uyu munsi. Se le estaba muy feliz. Numvaga yishimye cyane. Tell him about the game. Mubwira ariko n'iby'umukino. Jugará mañana por la noche. Ejo afite umukino n'injoro bazakina. Serva. Azakinira reserve team. Ikipe ya reserve. Solo 3 semanas. Nyuma y'ibyumweru bitatu gusa agiye muri test. Bahise bamwemerera yarenze test ubwo yabaye umukinnyi nyine. Porque tendría que Kamwana agiye nk'igisamba atansezeye. Urumva nabyita ibyo bintu by'amafuti bye ngo bya football. Iyo utaratangira gutahana agafuka k'umuceri. Baba bakikubaza ati se ikintu kireshya nkawe iri joro uvuye he bagutuka bakubwira nabi. Ariko sigarasiyo n'ibicero urebe se. So we're going to give him a run. Ubwo batangira bati ya miziki yanyuze ko burya courage sha. Tracking the number 8 is a slippery bugger. Bano batangira kubabwira uraza kuri ku 8. Jamie, I want you to slot in behind the two strikers. Umva weho ndaza gushaka inyuma y'abataka babiri. get to playing football. Nimuze gupanika turi gukina football ni bisanzwe. Umutoza umusore ari muri reserve kandi uyu munsi afite match. Katururi umusore akura yipompo iramucika abakinnyi bahita bayito barayikandagira abagenzi atazana baryana liste Aimable isakandagira ipompo ye kandi kujya mu kibuga udafite ipompo ni ikibazo gikomeye wirwarira si mutabanje kwipompa. Katururi Newcastle reserve game rero yahuje Man City ndetse na Newcastle bari bahuye na Manchester United
ariko zombi ni rizavu katururi bano barari umwana bamuye amahirwe bamurebe barebe icyo ashoboye mu myitozo ho yaraba konfirimye pe bamugejeje no muri match ya mbere niyo match ya mbere ateye umwana afata baro nta myuka afite atipompye arwaye asima ntago yipompye yo What's wrong? Uramusora afite ikihe kibazo n'umutozo wo mu ikipe nkuru sinzi dore guseba hano hari abana bari kumyuka koko bibisimba ukazana imikino ngo nago wipompye ngo ufite agahaha gato turore mwana arwaye asima nta gihaha biranga dore abana bamani bagenzi batangira kumukubita inkokora yagasani sora fata baro nta stamina urana we ni umukiryo we Tony yaraye mu bakobwa n'inzoga katururi umeze neza katururi biriya tweretse birahagije pe bari bamugira iki dore undi mwashi ukuntu itahagurukaga aza musimbure ubonye siko agahagurukanye dore umwirabura uba waravuye muri Afurika afite ubugome iyo afashe iyo baro ndanayimena nta mikino iba ihari mu nceri aba ari akazi kinjiza amafaranga menshi football yizi mu Bwongereza ndetse no ku isi yose nta mikino iba ihari kuzana umuteto nawe yarebye abatoza ubona arabatengushye ara ntago wabarenganya nta kintu wakongera no kuza usaba uvuga yo What's the matter, you hurt? Ikibazo cyakomeretse Been out in the town. nasohotse umujyi niyo mpamvu mva kubeshya Is there something you want to tell me, son? haba hari ikintu ushaka kumbwira musore ufite ikihe kibazo nanone kuvuga ngo urwaye asima menya bishobora kuba ikibazo sawa I don't know, Sandy. simbizi Sandy You've got the skill. ndabizi ufite ubwenge pe n'ubushobozi Maybe you don't have the pace or the stamina for the English game. icyubura nukwiyumvamo cyangwa se ukaba nta stamina ufite zo gukina shampiyona y'Ubwongereza fata itike usubire Los Angeles buri umukinnyi ashobora kuba rwose afite stamina zo gukina shampiyona yo mu Rwanda ari uwa mbere wamukubita muri shampiyona y'Ubwongereza ukagira ngo ni nagapeti k'imyaka 2 ati nta stamina ufite zo gukina shampiyona y'Ubwongereza shampiyona yo mu Butaliyani muzi stamina yasabaga biterwa n'ahantu ugeze ibintu birahinduka uzarebe muri Espagne shampiyona yabo La Liga ko bayita Rosie, it's for you. Rosie, hano hari umushyitsi wawe yaje kureba umukobwa God, Mom, I'm a wreck. mama ko nasaga nabise aje gusura umuforomokazi amusezere yamaze kuzinga no gusubira iwabo niyo turuka Los Angeles yego Thank you. ni mama w'umuforomo No, thank you. I went there kiri kintu ngwase when my husband's band was on tour. abo wanje akiri umuhanzi twigeze kuza muri tour muri Amerika ko aririmba sha Riot House in those days. mama yeah, friends at the week. nta muntu mwari mugiye gura wamviriye kuri sheri nta mpamvu nyirukansa ariko Nice to meet you, Santiago. kiza gura nawe Santiago ari gisanga umumama ari umupfakazi nawe ashaka umuhungu w'umukobwa we Dodo Love that name. biga umuhungu ufite izina nakunze mama agenda mvira kuri sheri yamusanga iyo witwaye neza usigaye sasta bagutekera inkoko ninjoro karya umushwi do The physical. sorry yaje hano I have asthma. Nugwaya sima narakubeshye You told them. wabibwiye abo mu ikipe Wouldn't have given me a try. ntago bari kwemera konjya no kugeragezwa Too late. wabibwiye se narakererewe They fired me. banyirukanye Oh, son. hariya muri biriya bihugu nta mikino bagira uzanye imiteto babona udashoboye barakwirukana hari abandi bana uri gukina n'akazi kandi bashaka kugakora neza ngo bakanoze jano nje kugusezera banyirukanye Tomorrow. uragiye nzagenda ejo So soon? siniki kikwihutisha Oh, here if I'm not in the team. ntago mbarizwa muri iriya kipe You can find another team. ariko washaka n'indi kipe ntago ari Newcastle gusa It was just dumb to think I could make this. ibi byose nari ikigori gutekereza ko nshobora kuba icyamamare muri football ntago nakabaye naravuye mu rugo umwana yo My grandma. nyogokuru wanjye ndamutengushye This happens. uzi gusiga mu rugo basezeye ngo ugiye gukora ibintu birenze bakwizeremo bavuga ati mwana wacu uzatwika bakabona ugarutse n'urutwe bumva utanataye isoni zirakwica
Umwana kuvuga tubunyogokuru nzamubwira iki yagurishije agasambu gaho n'umwana agatiki kamugeza mu Bwongereza baturore We hardly know each other. We ntabwo turamenyana neza kumenyana se n'ibiki tuzeranye dore ubundi se wakwirirwa muri bukambwira gute kuzatsinda match si yaraye mu maninja dore ikindi cyamamare uyu we bamuguza amamiliyoni menshi we ni icyamamare n'umusitari kandi ntabwo bakugura amafaranga gutyo udafite impano cyangwa utarenze uvuze ngo abarenze dore ahantu yaraye abasitari muri football n'amaninja we sha burya si mu Rwanda gusa bya bintu ni mpuzamahanga sha uwaroza abakinnyi do abasobanuzi baba barenganyije ibyo ba Junior se batunaniye kabandi baritonda n'abasavimbi b'indaya ko njyewe n'ukuri umusore yaraye mu maninja uyu munsi ni ukujya gufata indege yafashe taxi voiture dore umusitari yaraye mu ndaya uyu we ni icyamamare ahita ashyiraho agafima abafana batanamumenya kariwe waraye mu maninja ahita atama akagofero yijijishe batamenya ko ari icyamamare we si icyamamare oya iweho cyakoze uri umwanda pe ukina nabo ubushize yakinnye nawe baranamusimbuza hariya n'umukecuru ungana gute mu Bwongereza abaza umukinnyi uko football yabaye nk'amadini ageze hano asanga bamwibye ipine Reba uri kuryamana n'uriya mugore agare wa mbere uryamanye na bari abakobwa umva ibyana muri karitsiye biba bimuza umukino Paradise Taxis. Iyi ni Paradise Taxi tubafashe ikintu kumva za Yego Cab. This is Gavin Harris. Uyu ni Gavin Harris muvugana. Clint Eastwood. Nanjye ndi Clint Eastwood ukina filime. I'm serious. Umva ndakomeje. It's me. Yemeye taxi njyana muri Toronto ku kibuga cya football. Anywhere near Blake Law. Waburi hafi ya Blake Law. Why? Kubera iki ni taxi? Harris is stuck on the icyamare bita Gavin Harris igikeneye taxi voiture by'utiro. Yari ifite undi mugenzi. Uwo mugenzi mureke. Mustari muri football niwe wa mbere uduha ibyishimo. Urabizi? Celebrity in peril. Hari icyamamare cyakererewe ku kibuga cy'umukinnyi w'umupira w'amaguru weho urihangana. Iyo bigenze gutyo mu Bwongereza umusitari wa football ahabwa serivisi mbere y'undi muturage. Kid from LA, yeah? Wese nabonye wavuye muri Los Angeles dukina mu ikipe imwe sha. Naringiye kuri station kubera iki? Nangije amahirwe yanjye. Tugenda ubinganiriza tujye ku kibuga niho bagiye kungeza. Bahise binjira mu modoka. Ikintu cya mbere umusitari niwe babanje kudepoza ureba barabamujyana nyuma n'umusivili. Baje baganira mu modoka. Yo Gavin Harris. Hey, Gavin Harris we. You shite. Cyakoze uri umwanda pe usigaye ukina nabi. Ara barabikubwira iyo wababaje abafana babahuriga banakwica. Mr. Dornell. Mu byubahiro byawe. You're making a big mistake if you let this lad go. Uyu mwana ni mumwirukana muramukoze ikosa. With him I've played. Twarakinanye. I can see he's got it. So can all of you. Uyu mwana ni umuhanga mwarika kumwirukana uyu ni icyamamare atangiye kuvugira umwana. He's better than you. Urashaka kuvuga ko akurenze se? Arakurusha. Well. Umva. Yaje kumusabira imbabazi. League. Uyu mwana ntagaragira ku rwego rwanjye. Was he lost his inhaler? Ubushize yabuze inhaler ye yiwe. Ya yindi bipompa nyine ifura asima ifasha asima. Urwaye asima? Yes sir, but I tried it. Nari narabibahishe. Lying is a problem. Kubeshya nicyo kibazo. It's not. No kurwara asima si ikibazo. It's medication. Kugira imiti myinshi twaguha abaganga ibyo si ikibazo iyo ndwara kuba biduhishe. I don't have a doctor. Aho nakinaga na muganga twagiraga pe. Uyu mwana bamenye impamvu muri match yitwaye nabi kandi mu myitozo yitwara neza coach yaramenye ko ari uko umwana yari yarwaye asima. If you give me the chance. Umpaye andi mahirwe amwe. You think you deserve it? Urakeka ko yakwiriye cyane. Ndayakwiriye ayo mahirwe. Mpandi mahirwe mfite pompo yanjye cyangwa mwambaye iyo miti ya asima wereka utuntu nikorera. Sawa. See the dog. Tell him about you. Genda mbere na mbere banzure umuganga umubwire aho ubabara naho uribwa uzaze mu myitozo. Wabonye ukuntu Imana ikora ibintu byayo. Imana ikora ibintu byayo ku buryo yita ifata nk'umuntu waraye mu ndaya nkuriya mukahita muhura imodoka yabaye byagize ikibazo ugasanga uwo muntu kuko ari umusitari agiye kuvuga ku mutoza. Umusitari aragenda ku mutoza akavuga rikijyana. You did. Wabera n'ubwa mbere koze igikorwa cyiza. Do what I can. Ya narindi kugerageza gufasha umwana umutoza nari rishimye kubona umukinnyi byibura asabira mugenzi w'imbabazi ati mumufashe. Bigaragaza ko mu kibuga ari esprit nziza. None kuki watinze muri myitozo kabambaye iyo myenda yaraye mu maninja. None abakinnyi bafite impano shahu n'amaninja. Biragendana. Cyangwa
abantu bafite impano na discipline itari nyinshi bikunze kugendana harokokamo bake nyine nkanjye n'abandi mbarwa do mwana siba mukubise imiti nibamuhaye imiti bakamukoraho rikaka dore umwana utuntu tw'utumarinyeri atangiye do batangiye kumutega rebe santi bamwita santi cya Santiago rebe umwana ari hano none indwara yarayivuze urundi ngo ntiwakira indwara utayirasa do dore amakwa kwaje umwana firatangira kuziganyeganyeza barikanga yes babandi bamwangaga batangira kumukunda mu ikipe ikipe yihesha insinzi ntabwo abandi bakinnyi bakwanga ariko abona uridebe dore abashaka kuvuna umwana uyu nawe arabavuna abavunaga umwana ahubwo batangiye gukubita abakubitaga umwana umusa muginga umva niwongere bamukubita umuhondo wenga amaze gukura afite tarani turuka umusa ntihagire umuginga wongera kukuvuna ukuvuna nanjye muvuna umuntu wakwangaga iyo urenze atangira kugufana Banderas urari mushiki wanjye ngakeka ko usa na Antonio Banderas urebe nta mikino ihari none bamaze kumwemerera muri rizavu bongeye kumusubizamo urumva nta kuryama umwana asigaye yambara utujeze dusa neza wakinishaga ikibonde baje gukina na Middlesbrough rebe indi match yarabaye ya rizavu umwana afite ikintu bita kwatorore n'utuntu mama we mfite ukuntu yita ku makare kuri shot kandi abatoza babareba umwana amaze kwisanzura afite defe kwita terura baro vuba yihutana mu kibuga kugira ngo bagire fast batemo n'utundi abonye okay I can't see it bidatinze yagiye gufata wa mukobwa rero kudufaranga twatangiye kuboneka yaragiye azana wa muforomokazi yamufunze amaso dore inza mwinjije kana yanjye amazing inzu ntago isanzwe Can you believe this? wabyizera A month ago, I went to the city. naragusezeye ngiye gusezera n'uyu mugingo nsubiri wacu Contract. none uyu munsi bamaye kontara ubundi guhemberwa ku giti how can you afford it though ya paritomaso yisibona gute kari bwo bakigwa kontara kumbe acumbikiwe ari kubana n'umukinnyi mukuru My friend. suza inshuti yanjye no biti do I didn't say you could bring women here. kuba tubana sinakwemereye kujya uzana abakobwa iwanjye sorry Chilago yewe nibwo akibona kontara ntaratangira guhembwa Oya nakinaga uyu nawe abazana abakobwa benshi ntabwo yaraburiza inigizanye umukobwa waba yarabigize do take away reba pizza niggas reba n'amasiti y'abakobwa brought his lifestyle ubuzima bw'uyu mukinnyi wahita ububona utabanje gushishoza pekare yigeze gutabara agatafari kanjye banyirukanye ndamwubaha Football is our life. ubu football niyo buzima bwacu niyo buzima bwacu niko kazi ubundi ugomba kuba uri mu kazi kavuga ati ni hano bigomba kubera nimba akazi warigeze ukajya mu gafero ukabona uri kurya ku duceri aho hantu nyine ubwo niyo gahunda ugomba kuhakura igishoro umwana ati football niyo buzima bwanjye kandi football n'imiziki biriya bibora hari ukuntu nabonye bijya bigenda bigabanuka ugasanga habamo no kuzima kariyeri karangira niyo mpamvu amafaranga muba mugomba kuyafata neza mwabakinnyi gusa muri mutubari mu bakobwa aho kugura abonema 7,000 ngufe muri tize wicare mu rugo urebe match wirinda manini The manager already knows this and doesn't say anything. dore wa mu manager uyu nguye bari umukomisiyoneri w'abakinnyi bari umukinnyi mushakira abo yamamaza mushakira amakipe ari akurino A minute now. Yeah. Gav dore Haris Gavin Hey, listen, what's cool and hangs up? All right. Baby. All right, Paige. Look at you, crispy, mate. How are you? Yo, bimeze bite umusaza Santi. Suza Santi It's going good, mate. Prepare for the reserve Saturday. Uyu musore ari gukina muri reserve baby nakwereka muri iryo joro barasohotse baza mu tubari barebe wagwan hello tumeze mute See, you got your contract sorted. kontra yawe se wayihaye ndi Do you mind if I ask actually who handled that for iyo kontra uze kuyimpa gusinyire ngo ubere manager wawe cyangwa umu agent wawe works in a garage, bro? wowe wayihaye akora mu igaraje uriya ntabwo arenze Yeah, no, he said no. Don't get me wrong. umva ntunyumve He nabi used to be an absolute nawe yahoze ari umukinnyi wa mugabo wamwakiriye about marketability. ariko ibintu bya marketability ntabyo azi bya marketing nta kintu abiziho azi si iki ku byerekeranye na endorsement z'abakinnyi kina gushakira abantu wamamariza benshi za Nike za ki akurebera noneho n'utuntu bireba iyo kontra yawe uyimi
kandi mbere ntiyashakaga kumuha amahirwe we mubyine nkwicayeho se. He's a salsa man. Oya uyabyina salisa. Thank you. Oya urakoze. Amaninja nayashaka bano bamaze kubona amafaranga aho birirwa mu maninja. Baba bahembwa amafaranga menshi ashobora no kubashuka. Baba ari abana. Abakinnyi benshi uko bakiri bato. Kandi ahemberwa ku gitiyo. Rigera amafaranga ushobora gusanga nyina mujyanye mu mico mibi. Asiko nge nyafite ndi umwana ko ntajya njya mu mico mibi. Aya niko baba bameze, niko baba bararezwe. Nabi. Ese ngiye nabwiye ntago kigikira imico mibi pe. Ikintu cy'igikinnyi cyagakinnye kigayisha igihugu iki. Santiago. Bro, what's going on? Bimeze bite bro? Murumuna we. Hey Papa. Papa, ndikuvuga na Santiago. Arashaka kuvugisha. Reka no estoy. Mubwire ko ntahari. Va ku kigore cye. Cyo cyana ngo cyagiye mu bintu by'imipira ntazi ibyo ari byo. Papa nagashaka kuvugisha. Birabyumva. No problem, man. Nta kibazo urumva kuva mu rugo ugiye hari uturimo cyangwa amashuri usize. Bakumva ngo wagiye mu bintu by'imiziki cyangwa by'imipira cyangwa by'ibiki. Hari ukuntu batabyumva neza. Bavuga ati umwana yigeze ikirana no kumuvugisha. Yana sigaza muri tize yambaye utujeze twiza cyane. Twavuye muri Hopline Sport. I just saw the reserve list. Bonye list yari zafu ko nibonyeho. I didn't even make the bench. Mwanze no kunshyira kuri bench kweri mwanyirukanye bite? I play where you tell me to play. Nyinaho mbwiye. How you tell me. Icumbwe ukora ndagikora. Ntago twagukuye mu ikipe yari zafu. What are you talking? Ahubwo ntago kiri kuri list yari zafu. Playing with that lot. Ejo irondere ku cyumweru uzakina mu ikipe y'abakuru. Mama we nagakiri muri rizamu. Santiago. Santia. Where you in? Utegereje iki mwana? Come on. Faye wa muginga wageze mu ikipe y'abantu bakuru babanzamo. Avuye muri rizavu. Wahita nk'ikiciro cya kabiri cya buri kipe. Bahise bamutegera indege bavuye muri Newcastle. Bahite berekeza hehe? Akenshi ubusanga ari imijyi. Bagirondere mu Bwongereza. Afite match kandi mu ikipe y'abakuru. Abakuru nibavuga abakuru. Yumva Man, yumve muri Manchester United. Igira rizavu rero ntago ari abantu baba bari kuri bench. Nibara kandi gakipe twakwita nka ka kabiri kayo. Habaye ikibazo cyangwa se no bagenda bajonjora abana bari kwitwara neza babazana mu nkuru. Umwana nyuma y'ukwezi kutarenga amezi abiri yaramaze kugera mu ikipe nkuru. Liverpool are breathing down their neck. Agiye gukina na Liverpool kandi Liverpool yasase ngibamereye nabi cyane. Look to the Newcastle. Usanga Newcastle yinjiye mu kibuga. Injury problems. Abakinnyi bafite imvune. Substitutes Santiago Munez. Basimbura ndi kubona mwitwa Santiago Munez. Yes, and turi wa mugabo wamugiriye icyizere ya Jean. Park in Los Angeles by Glenn Foy. Glenn Foy ngo numwana yikuriye muri He's been turning some Los Angeles performances in the reserves. Mwana twagiye tubona imyitwarire muri reserve ko yakinaga. Barakwereka no muri Amerika dore tubari. No mu Rwanda uziko ikipe yawe yakinnye twese tuba twaguza amajeze muri Hopline Sport twagiye gufana amakipe yacu. Barakwereka papa yinjiye mu kabaraje kwinywera byaravuye ku ishansiye avuye gukupa asanga abafana ba Newcastle bari mu kabari. Nagira ngo re filime wa mukobwa bakundana arebye amasaha y'umupira nageze. Reka nje kureba shani wanje uyu munsi hari match. Abakobwa nawe urabazi y'abagabo babo bakina football. Muyango se hari match ya mucika. A lot better if we come away with 3 points. Mane dufashe tubona amanota 3 rwose Newcastle. Rebe filime bahuye na Liverpool. Liverpool dore abakinnyi ba Liverpool icyo gihe Newcastle bari bariho. Rebe mwana fata baro. Ni Gavin Harris umuhanga cyane nubwo yirirwa mu bakobwa. Kubita pass hari. Subiza pass. Urebe. Do. Biranga hanze. Muze yageze anabona match iri kuba. Yari video ku ishansi. Wa mupapa ugivuga ngo umwana wanjye yambereye imbwa. Yageze mu kabari. Elias yakipe u Rwanda rwangira rwambwiye ngo rugiye gukinamo we. Urebe. Teri shot. Ngokora. Kinnyi bamukubise inkokora itara bararimena. Beriya ni rouge we. Nano umutuku. Arbitre kadasifa. Munez. Coach isamagara Munez. Going on. Injira mu kibuga.
dore ubwoba ngo buramwica. The circumstances, I don't think he's got much choice. And it is now quite a day. Umwana mutonya ndabona ari ugiye kwinjira mu kibuga. Katururi. Aya ni amahirwe. Munezi yarinjiye. Izina rye bararikamera. Iyo bagiye gusimbuza noneho abantu bose baba babibona dore sheri we yari yishimye. Sheri wanjye agiye mu kibuga. Munezi uriya nindi. Dore muze. Uriya ni umwana wanjye. Wumve. Baramureba. Uriya ni umwana wanjye. Di Papa Santiago. Natsinda turakugurira inzoga. Muze nta no kuhagarara mu kabari kandi warabyaye umwana ukinira ikipe yacu. Batangira kubaha umuzehe muri karitsiye no kumugurira amabyeri. Ati muze ntugahagarare mu kabari ufite umwana ukinira ikipe nk'iriya. Umwana atangiye guhesha icyubahiro papa we batanari kumwe. Papa utaramugiriye icyizere. Umwana yinjiye mu kibuga. Katurori dore uwamugiriye icyizere nawe biramurenga. Uyu mwana ntansebye. Ubwa mbere ageze mu mukino w'abariseri bahembwa amamiliyari n'amamiliyari b'ibisimba b'ibikoko banakwica. Nta mikino bagira umwana atangira kubanyuranyuramo. Nyagasani dore umwana tuntu tw'utumanye. Mwana yaramanutse bamutegera mu rubuga rw'amahina. Penalty iriya ni penalty we. Mwana wanjye bimuvuna muduhe penalty yacu. Dore muze ukuntu atangiye gufana umwana we. Yewe umwana wawe niwe wabyaye sha abandi babyaye imbobo. Uriya mwana karenze. Penalty bahise bayikubita icyamamare. Penalty bayihaye icyamamare cyaguzwe mu miliyoni menshi. Gitaris Gavin. Umuntu niyo yaba ari ikirara cyangwa ngo amayoga agira gute ariko hari impamvu biraguzwe amafaranga aruta y'abandi. Baba barusha Imana. Bamukubise penalty bari uyitera. Rebe filime. We! Nimwe! Sansenik. Gasani. Muze dore ngarafana bikamurenga. Ikipe y'umwana wanjye iratsinze. Yo. Abantu byarabarenze. Umusore ni uhesheje ikipe insinzi. Yaracenze mpaka ageze ku izamu baramutega. Muze baguye icyo kunywa gwera uyu munsi. Wana niwe wabyaye ubundi. Muze dore ibyishimo ngo biramurenga. Utaremera ngo umwana uvuga ati naragendesheje ntago nabyaye. Atangiye kunywa izubuntu. Yaca ahantu bakamwubaha. Turure. Niko bigenda. Yeah. Hari igihe umubyeyi guca intege zo gukora ikintu. Uburyo noneho wamara kugikora neza yagera hano akanavuga ngo niwe mama wawe cyangwa papa wawe bakavuga ati wibeshye we uriya wamubyara kiriya cyamamare. Mwana yaje hano. Katururi. Coach. Iriya penalty bayitsinda watekereje iki? The goal? No, it's the other two players in a better position. Wakabaye wibutse ko ubwo wacengaga cyane ujya kugera ku izamu wa kigoryi iruhande rwe hari abandi bakiriye kucyo utabapashe. Umutoza we ntagareba ngo mwatsinze. Areba nandi makosa yabereyemo. Urabizi ikipe nawe yitsinze ikintu gikurikira abakinnyi bashyiramo udusuti akaba kantu k'akarori. Hano makipe bayinjije amafaranga menshi. Dore ngaha habereye ikirori. Mani wakinnye neza. Abantu bose babonye. Yari hano akubitana na David Beckham bita Santiago. Amazing. Felicitations wakinnye neza sha. Yakubitanye na David Beckham. My whole family are mad. Famille yanjye yose ifana Real Madrid. Nyogokuru wanjye aragukunda David Beckham. You'll be there one day. Nukomeza gukina ukuntu abonye ukina uzagera ku rwego nk'urwacu. Uwo ni David Beckham Yagasani. Mwana yikanga batangiye gura n'abastari nka Beckham akabona baramuzi. Aza hano kuri Gavis we uzi umuntu muyana uzi cyamara muyana cyo agiye kuvuga ngo wenda na Beckham wana Zizou Zinedine Zidane abona Raúl González yikangamo Yagasani biramurenga. Urukuri iki kumwe n'uyu muntu? Listen del coche. Ukari ufite imodoka ni mu marifti. Abana umwana bamumenye Zidane ukuntu amureba. Babona abastari bo kurundi rwego. Twebwe turagiye mukomeze mugira ibihe byiza. Zidane ayita ciao Raúl González ciao. Baby. Over shooting a commercial. Mucho dinero. Bano baje gushutinga commercial cyangwa se amapublicité amavideo y'amapublicité. Bakorera amafaranga menshi cyane. Wumvishe ko babatinya ariko. Uyu ni umujyi wanjye mwana. Ngeno ngwere kandi tujya kurira show. Umusore bahita muzamuka hano. Gaje kurya show. Atangiye kujya ajya mu mashagahura n'abandi bakinnyi bari ku rwego ruhambaye. Nk'umusobanuzi ukizamuka yahuye na Rocky tumwira ngo Rocky none isubuko ko hati bizaza. Kandi noneho irindi banga nabibira. Umusobanuzi wese uzi kufana abafana Rocky. Urwo rwego nabigejeje dore ngo baramujyana mu maninja. Dore ngo baramujyana mu ndaya. Abakinnyi nawe urabazi. Tangira no kumufotora ari mu maninja. Mwana muto.
umusore ugikina utangiye kwatwika abantu batangiye kuvuga ngo biriko biraza ahise ajya mu bakobwa n'inzoga icyo gihe umenya ko birangiye hano umugore wa Harris Gavin yarazamutse abona bari mu bakobwa abakinnyi n'abakobwa ariko si bose urabona ko nka Faustin ntabibamo akimenyi nakabakinnyi hafi ya bose bo mu Rwanda bagura abonema ntago ibyo babibamo yaje kugana n'umugore Gavin think I have one. Jenyeka ko ari umukobwa mfite ubudukundana I really like. Numva ko nakunze uwo mukobwa n'umunyamahirwe uyu mugore Gavin yabonye umusore b'abakobwa yise bavamo nta numwe yiteje aza ku ruhande wewe sura mugabo wa Gavin mwahuriye ni mu birori nk'ibi ariko bari kumwe n'ubundi abantu bameze gutya those models footballers abari kumwe n'abamodo abaki don't tell him I've gone ntumubwire ko nagiye uyu mukobwa yaravuze ati weho byibura umukobwa mukundana afite amahirwe ntago meze nk'abandi bakiri kuba ufite hiti ukaba utajya kwiyandarika wifitiye umukobwa umwe ukunda mu gitondo ibinyamakuru byo mu Bwongereza abapaparazi nawe There's nothing to explain, sir. Ntacyo nagusobanurira muyobozi People falling. Ni ibirori nisanzemo mbona abantu basaze bamfotoreramo You're an ambassador for this club. aho ugiye wose wamukinnyi uba ugomba kumenya ko uri ambasaderi w'ikipe yacu iyo batangiye gufotora mu mico nk'iyi ngiyi uri gusebya ikipe yacu ikipe ikinamo abasinzi There are 2 Newcastle players. Kigaragara ngo hari abandi bakinnyi babiri ba Newcastle mwari muri kumwe ni bandi ntago nabakubwira You want to ntago uri bubambwire mbwira abandi bakinnyi babiri mwari muri kumwe muri ubu Burayi ntago nabakubwira ntago ndi bubavuga Boss, hey. Yes, ajya kurana wa mukobwa asa nkaho atereta ashaka kugusobanurira ibyira foto ubonye mu kinyamakuru And you haven't seen it? ntago bibonye Showed it to nayimweretse mu kinyamakuru Party that. nabonye kira Das ist tits free. ari amabere yaraye bari abakobwa ahagaze kuri yumva igisaza we About it, okay? I'm busy. Ndahuze Your friend Jamie while you're here. gendure inshuti yawe Jamie Examination room B. mu cyumba cya examen muri B jewe ndeka naje kwisona ngira foto wabonye uko wayibonye sikiri Hey. we Santi. dore wa mugenzi we bazanye What happened, man? batangiranye baziranye nawe In a reserve game. twari turi mu myitozo ya reserve game Let me here for an MRI scan. ndakomereka mu ivi banyohereje ngo nce muri MRI dore ifu ukuntu ryabaye nyegesani When it happened. wabonye bakinnyi muri kureba ino filime kubitana n'imvune kariyeri yawe I reckon I might have to skip them salsa lessons. sinzi ko amasomo yo kubyina salsa bari kuzanyigisha nzaba nkiyizi katurure ivi barihindukije kibuga habamo imvune murabizi nanjye yaro agakipe nyinamo buri dimanche n'aba BGC ariko igihe ntahana kavune cyangwa iyo ntavunitse navurinye nka batanu I don't know what. ga element ncaho nkandagira ndibata Just tell me, can he play again? bwira urabona azongera gukina Not if he wants to walk, no. ati no kugenda bishobora kuzagorana usibye no kongera gukina ushobora guhura n'imvune imwe kariyeri yose ikabirarangiye yaratashye Thanks for covering for me. Manu wakoze kutandega ku mutoza yamuhishiriye We're even, okay? I don't know you no more. Utaha ntago nzongera kugwishira Ni wari mujyanye mu birori. Okay. Basigaye babana mu nzu. You have your life, man. Man uri kwangiza ubuzima bwawe. Christina. Uriya mukobwa witwa Christina ni kwa mubuze. Why? Because she can stand your asshole friends. Ntago azakomeza kwihanganira zira nshuti zawe tuzi ibigoryi mwirirwa mu mayoga n'abakobwa. Bruno sold it. Ya mafoto Bruto yadufotoye yayagurishije. Ara no kuvuga ngo hanze haba abantu baba freelance abafotora amafoto. Ku buryo itagenda nk'ifoto yafotoye abastari bari mu bakobwa kayita yishira ikinyamakuru ati murampa ngahe ikinyamakuru kigacuruza. Ati wadufotoye nubwo twari kumwe yayagurishije amafoto. Jamie, and it can happen to any of us just like that. Ibyabaye kuri uriya musore wavunitse natwe byatubaho. Tugomba kuba seriye tugakora akazi turi seriye anytime natwe twavunika. Niko bigenda kandi koko nta kintu gihoraho. Niyo mpamvu ahantu hose ubonye ushobora gukura amafaranga yahakure nk'igisambo nimba ari no mu kazi kuko ni time ushobora gushiduka ku kazi katagikomeje. Nta n'ikintu kizima wakuyemo. Ibyo ari kumubwira ati tugomba kuba seriye. Ubonye ko Jamie yavunitse natwe akanya kare kose dushobora kuvunika. Tuvera tugaruke ku ishansi ye. Nuko umwana ntago arinjiza amafaranga menshi ngahindura ubuzima bw'iwabo. Iwabo baracyakora akazi ko gukupa kupa. Papa ari he ariko uyu ni wa murumuna. Sorry. Yarebye bona hano.
tengo hambre, vamos. Aquí en la esquina hay un restaurancillo ahí. Yo. Come on, Dad, let's go! Papa, ngwino tugende wana. Dad! Muzehe bavuga ngo eri gukora amatiyo. Gafunga amatiyo. Muzehe hari hasi. Muzehe hari hasi. Wake up, Dad! Dad! Papa kanguka. Nyagasani. Muzehe yapfuye ari gukora amatiyo, yari n'umuporomberi. Asore baramubwira. I meant to come over and explain about that thing. Ndashaka kuzagusobanurira ibyo wabonye mu kinyamakuru nagari. Hari telefone nakiri ivuye Los Angeles. To phone your grandmother. Genda uhamagare nyogokuru wawe muvuga. Bahise bahamagara umwana. Yakiriye telefone itari nziza. Wa mu agent we. Katurore. Umwana yicaye hasi ararira. Byagenze bite? Bandi bakinnyi bava. Yabaye iki? Papa we. Heart attack, man. Yafashwe n'umutima. It's gonna be all right. Araza gukira. Dead. Yapfuye. Abangaga umwana batangiye kumukunda. Dore bano bose bamuvunaga kizi. Papa we yapfuye. Umwana yarababaye. Papa apfuye atabonye umwana habera kaga. Yararebye umukino w'umwe gusa. God. Oh, it's okay, man. Yo. Thanks for everything. Warakoze kubwa buri kimwe yese afata indege. Subiri wabajye kureba wagwanye. Tururi. Ko champion imikino yari isigaye ibiri no kuyihagarika gutyo. Nana. Safata itike y'indege ajye muri Amerika. There you go. Brilliant. Thank you. Yo. Hey, boss. Can I have a word? Kwaganira. Tozi. Yego. Listen, I was ever bloke in that picture. Ninjye wari uri muri iriya foto yindi ndi kumwe n'uriya musore. I thought you should know. Umva gukwiye kubimenya. It was me that dragged Santi's ass. Santiago ninjye wamujyanye muri biriya birori n'abakobwa bakamufotora ntago we ajya bijyamo. Good lad. N'umwana mwiza. Full responsibility. Amakosa yose ndayemera wararengana. Nuko bamufotoreye mu bakobwa ariko si umwana mubi. Bank accounts but still boys. Niyo mwamufite amafaranga menshi muracyari abana bato bacu. You anymore. Sibyo. You how old? Haryo ufite imyaka ingahe? 28. 28. 29 I think. 29. Yeah. Harabura gato. The young players should be abakinnyi bato. For an example. Nagakwiye kubaha urugero mwe bakuru mufite n'amafaranga mu barusha n'imyaka. Sibyo. Yaba mu kibuga no hanze y'ikibuga. I hear what you're saying, but ibyo uvuga ndabyumva boss. And kandi you're not the first person to say it. Ntabwo ari we muntu wa mbere wundi ubimbwiye n'uriya mwana yarabimubwiye amubwira ati tubisiriye dukora akazi. Uriya mwana agira n'abakinnyi bakuru inama. Utoza ati mwe bakinnyi bakuru muri kunyumva. Ati abana baza babafana bafatiraho icyitegererezo. Bamukwiye kubabera urugero rwiza. Yaba mu kibuga no hanze y'ikibuga. Umwana bavuga turiya muntu ni intwari koko ndamufana n'uwa fresh nayicaye ku kibuga. Buriya nanjye mugasobanuye mbaho urugero rwiza no hanze yagasobanuye twawe ukabona ndacyafite rwa rugero rwiza. Ndindakemwa mu mico no mu myifatire. Pronto. Umwana yicaye hano ku kibuga cy'indege atangira kwibuka bwa mbere bamucora para asiga icyo gipira uze wana apoye ibintu bya football ntiyabyemeraga. Umwana yicaye ku kibuga cy'indege ariko byibuka byose. Aruwaje Sir, yakubaho we're boarding now. abantu bari kwinjira mu ndege. We are boarding now. Umusore iby'indege ugira ngo ntiyabiretse akagaruka. Byo kujya gushyingura sara biretse aragarutse. Ubundi papa ne yakondaga football. What are you doing here? Why aren't you on the plane? Utafashe indege. I'm sitting in the airport Yicaye ku kibuga cy'indege and I think to myself, nitekerezaho at least now I have an excuse. ndavuga nibyibura ubu mfite urwitwazo rutajya kumushyingura. And everybody else, why things didn't work out. Ibaza abantu bavuze ngo impamvu ntateye imbere muri football ngo ndangize shampiyona. I had to come home. Ngo nuko papa yari yapfuye ngo ngasubirayo urwo urwitwazo. Know why I need an excuse? Nari nkeneye urwitwazo. No. Ntago nyizi. That's the way my father made. Kubera ko papa wanjye ariko yantekerezaga nk'umuntu uhorana inzitwazo. Self-belief. Papa wanjye yatumye ntiyizera. To have. Papa wanjye yatumye bingora kugira
Aspiration. ishyaka ryo kwifuza kugira ikintu ngeraho ndakumva You don't need an excuse. gusinga ikintu urwitwazo rwatuma ntakina football cyane atera imbere Someone can tell me I'm not good. umuntu wenyine wambwira ko ntari umuhanga mu byo nkora ni weho untoza weho mutoza ni wenyine wemerewe kumbwira ko ntashoboye And even then, kandi nawe ushobora kubimbwira I may not agree with you. nawe ubwawe ntitubyemeranye wambwira ngo sinshoboye nkanga kubyizera buriya we mu gihe wumva ko ushoboye ntazagira umuntu ukubwira ngo ntabwo ushoboye ngo warabona udashoboye kandi wabona ushoboye You're right, Santiago wakoze neza kutaza There's no point in coming back. n'ubundi nta mpamvu yatuma ugaruka utarangije shampiyona ntabwo uje kumuzura ushobora ukina umukino umwe muri shampiyona harabura imikino ibiri ntuyise ufatirana ayo mahirwe gukomeza ukina iyo mikino ngo usubiye gushyingura ugaruka haraje ibindi byana byavuye ku gatebe bifite forume nk'iy'ukwezi byagukoranye ibyo byose urabireba yana yanze kujya gushyingura se n'ubundi da papa se So how are you feeling? gusa nanone babyeyi bazaho umwana yumva ko utazaho gushyingura ntacyo bimubwiye cyane umenya ko utabaye umubyeyi mwiza umwana uko yaba ari ibandi kose ntabwo yabura gushyingura umubyeyi You don't know that. How can you know that? What about all those pictures you sent home? ari amafoto yose sohereje mu rugo I don't know where home is anymore. ubu sinzi mu rugo ni hehe Yeah, you do. mu rugo iwawe mpakubwire It's green. iwanyu Got a goalpost at each end. ni mu kibuga cy'icyatsi hariyo utsindira ibitego hariya niho iwanyu buriya nanjye mu rugo naje gusanga ari muri studio kugira uzambona imihanda mbanje kwiba mbanje ku kandi gategura umwana yabwiye umuhungu ati amafoto woherezaga iwanyu so umuhungu yaramubajije ati mbabajwe nuko papa apfuye atambonye ndi gukina ariko twe turabizi ko yamubonye ari gukina umwana nicyo kimubabaje ati papa wampingaga kuko apfuye atabonye aho mbera kaga kumbe papa yari yarahabonye habera kaga ari mu kibuga Munez How are you doing? Mesut. Okay, boss. Boss. Tough thing to lose a father. Ndabizi biragoye kubura umubyeyi. When I lost mine. Nanjye ndibuka papa apfa. Thank you. Urakoze. Mutoza. You shouldn't be here. Ntabwo wakabaye uri hano. The groundsman is having a field. Abantu bakora ikibuga uri kubangiriza. Surface sacred. Hano hantu habahera mu gihe match itaraba. Nyine. Just wanted to see what it felt like. Ndashaka kumva uko bimera. To be on this pitch. Iyo umuntu ari muri iki kibuga. We'll find out Saturday. Kuwa gatandatu tuzabyumva. Ahita amenya akazongera agakina akabanza mu kibuga. Yarishimye. Por favor. Por favor. Agerageza nawe kuvuga icyesipanyoro. Umwana yibuke nawe yarishimye kumva ko atarazakina. Ni ibintu byiza. Batangiye kubona ishyaka afite abo bandi bakinnyi bari mu nzoga ariko umutoza kuza ku kibuga ninjoro akabona hari umwana uri mu kibuga ufite umwana bafite ishyaka. Niyo yaba adashoboye ari kubona ko uwo muntu ufite umuhate. Liverpool game. Umva ndi mu ikipe izabanza nidukina na Liverpool. Uzadushakira itike twinjiza. Cyane urakoze cyane mwana wanjye. Njye ntabwo nigeze ngushidikanya. Sinabibabwiye umwana akiza ko ari umuhanga. Umva kubeshya babandi bamucaga intege ahubwo. Ngo sinabibabwiraga. Ya mafaranga wamaye ngo njye kugura twa mu gitondo nkiza. Yamuhaye n'akazi niwe mu agent we urumva yaramuremeye. We urasi Gavin Harris we. Gavin Harris we ni icyamare baramusura utumodoka ari kubunda abakinnyi bagendamo. I'm joking. Tujya mu bakobwa nakinaga. Tujye kurya pizza turebe na film. Taramubwiye ngo tugiye mu nzoga n'abakobwa ejo ni match man. Atabwira ati nagukinishaga. Tujye kurya pizza turebe na film. Ye dore byamamare we ubundi kugira ngo umenye ko wamamaye nuko ucana ukabona n'abana babwanutse nguri ya Siroki we. Waca ku bakecuru ngo dore wa muhungu wacu. Wanyo. Iyi kumva nyine abantu bari kukwiyitirira bakugira uwabo. Kandi uri uw'Imana n'igihugu gusa. Igihugu nabagituye. Okay, ndi umuntu wanyu. Dore kuri stade haba hamenye. Newcastle na Liverpool ubundi bari derby ya danje. Agaho kaba kahuye n'umunyutsi. Newcastle's fate. Iminota 90 nibuze kugaragaza ahazaza ha Newcastle. To win today. Abo ni ba Axel Rugangura bafite umunwa muri stade bari kuvuga uko byifashe. Bakubwira ibintu uri kureba bakabigoreka bakakubwiramo n'ibindi ukatase ko ibintu bari kuvuga nari kubibona. Yeah. He's single then. Aje wenyine. Nta mugore ufite.
ni mama wa muforomokazi bana baje hano iyi ni derby ya hatari Newcastle kuri Liverpool. Okay, listen up. Yes, mwumve. Guys. Basore. Yarabarebye umutoza. Ni nkuko mva peri na reyo byahuye umutoza yabuze n'ikintu ababwira. You know what you have. Icyo gukora namwe murakiza. Nta magambo menshi mfite ikipe duhuye nayo icyo gukora murakiza. Liverpool murayibuka yambara Carlsberg katururi. Yeah. Mwana yinjira mu kibuga. Abanjemo muri babandi 11 bintoranywa aribuka kuri karere A1 ubundi ugeze hano mwana utangira kwibuka ko byatangira ivuga ati zamvune zo kuri karere yanjye nyina ni kinyusi cyangwa kamambiri nazishize mu maboko umuntu turi buhurira kuri baro ni hadapfa igisambo harapfura nyir'urugo mwana yinjira nyishaza bone ko nabanje kwibuka kare dore mu mbebe abanjemo mama dore mu mbebe bona abakobwa none iyo uri hiti rero hari uwo wabeshya urukundo hanze y'ikibuga bari guca ibintu usure geze muri stade ari abafana barimo abona birarenze choosing to start with young Santiago Munez. Newcastle yahisemo gutangiza wa mukinnyi Munez Santiago dore nyogokuru nawe yaje mu kabari kureba match hamwe bibera yari imanukiye ewana match nanjye ndayirebera mu mbari jya numva ngo abantu bose niho bazirebera yaje mbari kureba match yo urebe filime dore Gerard wamubonye Gerard ko nawe filime yirimo nababwiye ngo nabazaniye ibyamamare gusa hari n'abatamuza abana b'iyi minsi Gerard isi baramuzi we Alan Shearer urabe prove it Physical down there now. Urabe you can feel the determination both teams really uburyo batangiye birasa nkaho bano bana bagaragaza icyizere cy'umukino ngwino utwara umugenzi ku kibuga cy'indege ewana uwo mugenzi yagenda n'amaguru abataximeni mu Bwongereza akazi karahagarariye ikipe yabo yakinnye abanyonzi n'iyonka ibyo kimwe ibiba mu Rwanda iyo nasoye filime nshya n'iyonka ibintu byose byahagara ariko bakareba filime yasobanuwe na Rocky urasi wa mwuzukuru wanjye mukecuru niwe mutegeye itike y'indege nujya kubona ukabona umukinnyi yarandikishije imitungo kuri mama we abazimvune bagiranye uyu musore wacu nawe yandikishije imitungo kuri nyirakuru yabakosheje nk'umuntu wamutegeye dore pase dore abantu ukuntu bamanuka dore Newcastle iki gihe yari ifite forume nk'iz'ukwezi dore musore Gavin abatama igitego Alice Gavin niba kubwira ngo umuntu mwana amaze no kumuhindura musaza and what a way to answer katururi umusore mbega uburyo bwiza asubijemo abamukirititseho ni Axel Rugangura abaruvuyanga bose nagatebo kamwe n'abarugajo bafite umunwa hari bavuga ati umwana asubije abamukiritigaga bavuga ngo bamuguza y'ubusa aberetse ko amafaranga atapfuye ubusa referee has given the foul hari abatanze kufura free kick to Liverpool bayihaye kufura they've taken it quickly baro bayimanukanye faster katurore dore gatakere kandi Newcastle iriya ni koroneri kona kubitaga koroneri free header Gerard itabatama igitego 1-1 cya Gerard rero kimwe kibakira kuri website kiragira ngo nicyo turi kuvuga kandi Newcastle bayishyuye igitego barayishyuye kandi uyu mukino ni ugomba kubagumisha muri championnat cyangwa bakavamo Rebe filime Gana manukana baro Liverpool lead 2-1 They conceded 2 goals in quick succession without Katururi That's a devastating blow for Newcastle barayitsinze Yes ibitego barabyishyura gute Katururi Here we go. Second half. Igice cya kabiri kiratangiye. Umukecuru n'umwana wundi muto baje kureba match. Baje kwirebera umwana wabo. Match itarebewe mu mbaro ubundi ngo niryo. Niko njya numva abasinzi bavuga. Rebe. That's a great chance for Gerard. Oh, so close. Habuze gato Gerard yarabateye ikindi gitego. Gerard yari igikoko muri prime ye. Muramwibuka. Bina bayarakoreye.
agakipe ko mu Butaliyani do musore arabamanukanye wa mwana mutoya twabwiraga afite ubwenge we dore umwana kubita pase y'amazi bamusubiza baro umwana amanukana baro dore utumanye dore amacen do pasa ariko wamugenga we mwana amanuka dore utumanye we mwana pasa wa kigoryi bamutoje gupasa do garura baro pasa wa kigoryi we agiye gutsinda pasa baro Gavin ahita batama igitego 2-2 umwana yize gupasa nabyo yarabimenye yamenye ko ikipe ari ugushyira hamwe atari ukwiharira ibintu umwana ikipe ibintu atangiye kuyikorera ntibibaho umva tuganire kuri uriya mwana we tumuganire y'iki kontara ye muyime batazamwiba we umva ndabizi ko hari ibisambo byinshi babishaka kumurya amafaranga niyo mpamvu ari njye wamusinyishije nkamuhera umu agent namwe murimo abantu batangiye kumushaka baba komisiyoneri umwana afite umu agent urebe Only 3 minutes to go now. Running out of time. The winner from somewhere. Newcastle nibitaratsindira taha. Katururi. We, je. Kureba ku isaha. Rebe. Kubita baro hano umwana. Zamuka shiri zamuka. Umwana zamuka na baro. Barareba mu mbari. Nyirakuru arareba. Urebe filime. Umwana zamuka na baro. Mani gira tugire. Uyafata baro. Baramuvuna. Haris Gavin. Ira ni kufura we. Iriya kufura ngira ahantu habi cyane. Real chance for Newcastle this. Niyo mahirwe yonyine yanyayo Newcastle yabisigaranye. Baby, bamuha baro ni utera makufura yose. Haris Gavin. We Santiago ngene mubwire. Iyi santere yikufura yiterenda kwizeye mwana. Santiago Munyezi bamugiriye ikizere. Ugiye gutera kufura. And he must feel that the hopes of an entire twizere ko akwiye kumenya ko umujyi wose wa Newcastle umuri ku bitugu nadatsinda iki gitego arabaturangije. Urebe filime. Hasigaye nk'umunota umwe ngo match irangiye. Yakuyemo agashenete yahawe na nyirakuru. Come on. Sheri ntusebye. Gira tugire. Hano igihugu n'ibintu byose n'umujyi Mana afasha umwana wanjye wo ni nyirakuru umujyi wose abafanura bizi nawe ati Mana dufashe bose ubwoba umva umutima ubwoba umwana vayo igihugu cyose kiri kumureba n'isi umwana katakufura cundura tayari ayita yimanukira mama we umwana abura amasegonda ngo match irangire kufura yayiteretsemo isi yose imureba irakurabona koko yahisemo neza kugurisha isambu ngaho umwana itikimujyana mu Bwongereza abandi bose batamwiziraga umukinnyi mushya kandi mutonya ugiye guhinduka indirimbo nshya y'abafana muri stade muri kumva stade yose nyine itiririmba Santiago abafana nawe urabazi uriya ni umwuzukuru wanjye we mukecuru ibeshye uziko papa we twahuye we twarebyanye umukino hano for the Fulham game bakina na Fulham papa yarebye match Dad was here kumbe papa yarebye match y'umwana we yari yarapfuye bazi ko yapfuye atarebye match y'umwana we se muzigeze kujya mu kabara papa nawe urabazi ukuntu banywa areba match katurore match yarakomeje match irangiye badatsinze gusa umukecuru amenya amakuru umuhungu we yapfuye arebye umwana we baso ukuntu akina ubwo bakinaga na Fulham yarishimye ngo niyo ndirimbo nshya bari kuririmba muri stade izina Santiago umu agent wafaye niwe wamuzanye niwe wamugiriye ikizere abandi batakimugiriye Santi hari umuntu ushaka kuvugisha bamuha telefone yego Santiago ni nyirakuru we saw the game umukino twari turi kureba je na murumuna wawe Julio no Glenn's daughter brought us umukobwa wa Glen yatuzanye fantastic umwana wanjye ukina neza and I want to hari ikindi kintu ushaka kukubwira cyerekeranye na papa wawe Hey Glenn you know when I played against Fulham uzi dukina na Fulham my dad saw the game papa wanjye ngo match yarayirebye ukuntu nitwaye you play man Imana ishimwe ko papa yapfuye ambonye nkina n'ubu tuvugana wabona papa wawe mwijoro hari ari kukureba uri gukina ujye ukina nk'umuntu uri kurebwa na papa wawe yishimye Santi
Santi dore sheri sheri yo umusore yarishimye umva ko sheri fata kabiza umundi ni nawe mugabo bari yabandi narababeshyaga yo umusore yarabikoze none handi umva umuntu rero ngagiye gutangira none harije ku musaruro wazamvune anabazibishije nanone babantu bavugaga ngo ntibishoboka Imana bamugisha ndabakunda cyane ciao ciao mwibuka ukeneye kwamaza magara 0785638331 ukeneye ibibanza mu mujyi wa Nyamata uhamagara Roki cyangwa ukatwandikira kuri miliyoni 7 hari hagati mu mujyi tuguye ibibanza bimeze neza cyane mwibuke kugura bonema 056 iyo code wishyuraho yanditseho Kimomo ciao ciao ubu nawe watunga imisatsi myiza idacikagurika kandi igakura vuba neza ku bagore n'abagabo koresha amavuta yitwa Avo Classy Hair Growth ni amavuta yujuje ubuziranenge ndetse amaze kwamamara kubera kuba igisubizo ku bajahajwe no gutunga imisatsi itabereye ijisho ubu yageze ku isoko ukeneye kuyagura ubwawe cyangwa kuyarangura hamagara 0788 cyangwa usure website www.avocare.rawa nanone ku bagabo mufite ubwanwa budakura neza cyangwa busa nabi tubafitiye amavuta yitwa Avocare Beard Growth atuma ugira ubwanwa bubyibushye kandi burabagirana